Turabashuhuje nshuti muteza amatwi radio itahuka ivugira Washington DC turi kuwa gatanu ni tariki ya mirongo itatu z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2021 muri kumwe nanjye Serge Ndayizeye ntangire mbaramutsa nizera ko muri amahoro turi rero ku ukwezi turagushoje kwa karindwi kandi nizera yuko nyine mwagezemo ukwezi kweza cyane twagize ibiganiro byiza twagize bakunzi baradita ukabenshi batwunganiye kuko ejo nta kiganiro nteganya gukora rero kino cyo kiganiro cy'anyuma cy'ukwezi nkuko mubibona kwa karindwi ubwo rero tukabagira ngo tubifurize kuzatanya kwezi kwa munani neza ngira ngo tujye tunakora feedback turebe nyine uko kwezi kwa kwarangiye muri kwezi kwa karindwi rero ndishima nyine ko twakozemo ibiganiro byiza twabonye abantu benshi batwandikiye twabonye ubutumwa bushimishe kandi butanga motivation mu bikorwa dukora bya buri munsi mu kiganiro giye n'iki cyo munsi ndi kumwe nabo mutumirwa mumenyereye na basangwa na kusina batumirwa Ali Abdul Karim Epimaki na Mushobora Cedric Ntwari namwe mwese mudukurikiye ngira ngo babanze babasuze imbere yuko twinjira ku byo twabateguriye Comrade Ali Abdul Karim salam aleikum sorry ni salam aleikum Comrade Serge, alaykoum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nishimiye kuba wateguye kino kiganiro no gusuhuza Comrade Cedric Ntwari waje kutwunganira nanone na Comrade Epimaki hanyuma n'abanyarwanda bakurikiye kino kiganiro n'inshuti z'abanyarwanda zumva ururimi rwacu. Nkaba rero mbonera umwanya wo gusuhuza bose abanyarwanda bari hose baba mu gihugu baba mu karere naho bari ku isi yose nabifuriza ihirwe n'ishya bituruka ku mana urakoze cyane Serge urakoze cyane Comrade Ali Comrade Cedric Ntwari ikaze mu kiganiro murakoze bwana Serge ndabasuhuje bwana Ali bwana Epimaki nishimiye kuba ndi kumwe namwe ku mugoroba urakoze cyane Comrade Cedric Comrade Epimaki ikaze mu kiganiro nizere ko muri amahoro uri kuri mute urakoze cyane bwana Serge ndagushimiye kuba wongeye kudutumira tugahurira muri iki kiganiro ndasuhuza abagenzi banjye Ali Abdul Karim ngasuhuza Cedric ngasuhuza n'abakunzi bose baraditahuka cyane cyane kumwihariko abayoboke bihuriro nyarwanda nkaba nizeye ko turi bugira ikiganiro cyiza nk'uko bisanzwe bwana Serge urakoze cyane rwose mwese ndabashimiye kuri uyu mugoroba reka rero tubabwire ingingo turi buganireho ingingo turi buganireho zose zijya gusa turibanda kuri diplomasi mu ngingo ebyiri za mbere hari ingingo ejo minisitiri w'ububanyi n'amahanga yari yisobanura ariko mu kwisobanura ntabwo ngiye kwantunguye bitewe n'uko si u Rwanda gusa
rurimo kwisobanura kuko mwabonye ko na Israel byasabye ngombwa ko iza mu Faransa kwisobanura. Vincent Biruta rero kwisobanura kuri Pegasus ahakana ati ntayo dufite rwose, ntayo dufite turarengana. Benshi baribaza bati kuki barimo kwisobanura cyane, kubera iki bisobanura cyane niba bazi ko nta cyaha bakoze. Abandi bati biriya n'ibyaha bihanwa, n'ibyaha abantu ushobora gutanga ikirego. Nkekana n'uko bafite ubwoba nyuma yaho bamaze kubonera nyine Israel iza mu Faransa kwisobanura, ubwo turaza kureba icyo bihatse. Ku ngingo ya kabiri turaza kureba muri Mozambique bati kujya muri ya mirwano ni inyungu ku Rwanda. Aya ni amagambo ya Vincent Biruta ati kuko natwe tugomba kwitegura turamutse tutagiye muri ya mirwano, intambara nka zirazagera mu Rwanda. Kindi yashimangiye ni uko ngo mu barwanyi bari hariya muri Mozambique ngo bamwe baciye mu Rwanda. Baciye mu Rwanda gute? Baciye mu Rwanda bajya gukora iki? Cyangwa ni bimwe tuvuga nyine ko ari bo babacuriringaga, ubwo nabyo bona tuzaza kubireba. Ku ngingo ya gatatu turaza kureba nanone muri SADC ku mutekano mu nzu z'abanyarwanda. Twari twabibabwiye muri za Malawi, nabikoze ikiganiro na Kambando ndetse na Mutabazi, aho nyine impunzi zugarijwe ndetse ari n'abafashwe. Hari abantu babiri numvise ngo bafashwe baraje babwira ngo bafunga amaduka baragenda. Turanyirukira muri Mozambique. Muri Mozambique umwe mu bakozi ba Leta y'u Rwanda akaba yahambirijwe, nako yarahambirijwe Mutoni Assumpta wari umwe muri mu bakozi ba ambasade na nyina. Rero hari amajwi yumvikanye asezeranye inshuti n'abavandimwe ati nanjye nzagenda kuri iki cyumweru. Impunzi zikaba zivuga ati ni byiza, n'ubundi bari baraturembeje. Ubwo bati ni famiye umugabo witwa Ford wari wahoze akora kuri Radio Rwanda. Urero Assumpta Umutoni akaba barizwe Kigali mu Rwanda yirukanye ku butaka bwa Moza bwa Zimbabwe bitewe no gutoteza impunzi. Ubwo rero ibyo nabyo turaza kwireba kuko mwayitwandikiyeho. Hari n'izindi tuza kugenda tucamo amaso n'ibidukundira. Dufite rero ingingo zishimishije kuri mugoroba. Reka duhere ku ya mbere cyangwa uko bimenyere ku gatanu ni isengesho rigufi. Reka dutangire kuri iryo sengesho rigufi noneho mbere ko twinjira mu kiganiro. Sinzi ni dusenga. Reka nsenge Serge. Okay. Urakoze cyane Serge. N'abadukurikiye mwese twiyoroshye, twiyere ikiganiro cyacu, tukereka Imana, tugishyire mu biganza byayo. Mana Nyagasani, turakwinginze tukwereka ikiganiro tugiye kugira, tukwereka abagiye kukigiramo uruhare n'abari bugikurikire. Mana Nyagasani, ibiganiro bya Radio Itahuka bigamije kuganiriza Abanyarwanda ibirimo kubera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda rwatubyaye itameze neza. Irigamije gukangurira Abanyarwanda guhaguruka bagashyira hamwe, bakata byose bibatanya, bagakora ibintu bikwiriye kubahesha icyubahiro, ariko binahesha ikiremwa muntu icyubahiro, hanyuma nawe bikaguhesha icyubahiro. Mana Nyagasani, Mana Nyagasani, turizera yuko ibiganiro tugiye kugira hari icyo byungura ku Banyarwanda abatarasobanukirwa uko ibintu bimeze, impamvu yabyo n'icyo bagomba gukora. Turizera duhamya yuko uri buze kudufasha ibyo dusobanura bigasobanuka neza, bikabagwa neza, bakabyumva neza, bikagira umusaruro. Mana, turagushimira abatunganya bino biganiro barimo Serge Ndayizeye uhora kuri radio, nubwo batagaragara rimwe na rimwe ariko bari inyuma akora uko ashoboye ngo Abanyarwanda baganirizwe. Turagushimira, tunakugaragariza abandi bagenzi bamufasha nka Axel Karimijabo, nka Edouard Kabagema, nka Chantal Inyange n'abandi bose, ariko nabo baza bagatanga ibiganiro. Turashima yuko Abanyarwanda babishima bagaha n'ibisubizo, nubwo ibyinshi biba bitabashimishije ariko baravuga bati mwakoze, ni byiza cyane. Mana rero, turagusaba yuko udufasha nawe ukaba hagati y'Abanyarwanda barimo kurenganya bagenzi babo, ukajya mu mitima yabo ukabereka bakumva nabo bino biganiro, bakareka kunangira umutima wabo, bakoroshya umutima, bakaba abana nk'abandi, bakaba abana b'u Rwanda, bakatwara Abanyarwanda bagenzi babo nk'uko bakwiriye gutwara abana babo babyara.
mana turaze turizera yuko nubijya hagati bizashoboka niyo mpamvu twiyambaza nkaba rero dutekereza tunifuza yuko ibitugusabye mana biduhera ubiho umugisha bigashobora kuba byaba none byabana buri gihe no minsi zaza murakoze amen amen urakoze cyane Serge urakoze cyane comrade reka rero dutangire ikiganiro cyacu ingingo ya mbere reka duhere nyine ku kibazo kirebana na Pegasus nkuko navugaga nti ku Rwanda rwise abantu n'icyo kintu abantu benshi batwandikiyeho batubaza bati ukirimo kwisobanura cyane ntabwo navuga ngo rurisobanura cyane ubwo rugomba kubikora kuko na Israel irisobanura ku bihugu bikomeye umwabonye mu minsi ishize mu Faransa ko bagombye kuza gusobanurira Emmanuel Macron uruhare rwa Pegasus mu kumviriza telefone ye Perezida w'u Faransa ntabwo yapfuye guhindura nimero ye kubera ko yikanze baringa ntabwo yapfuye guhindura namba ye bitewe n'uko yabihubukiwe ahubwo no ku inzego z'umutekano zamubwiye bati bigomba guhinduka kuba rero Vincent Biruta ejo muri conference de presse kuba yikurikiye mu Rwanda mutwandikira muti kubera icyo Rwanda arimo kwisobanura cyane kuri iki kibazo kandi bavuga ati turabere bivuze iki ntabwo ari abere ntabwo ari abere ahubwo barimo baragerageza kugaragaza rwose ko ntawo bahuriye nabyo ariko nkatwe abanyarwanda turi ba victime igihe kirekire ntabwo rongeye bambwira ngo ntawe bafite ngo mbyemere nese ugiye kumbwira ko mu mwaka 2019 ubwo batubwiraga ba Frank Ntwari na none Foster Rukundo n'abandi sinibuka amazina yabo WhatsApp bibibwiriye ndetse na Citizen Lab ndetse icyo gihe mwibuke ko WhatsApp yatanze ikirego hano muri leta ya California iregamo NCO Group ariyo ikoresha Pegasus icuruza hari rosu hari ikirego kiri mu rukiko gikomeye cyane urumva rero ntabwo Facebook na WhatsApp bagiye kurega batazi impamvu barega icyo ni ikimenyetso cya mbere kuba u Rwanda rwarajeho nanone ntabwo bapfuye gupikinga u Rwanda kuko ari icyo bapfa n'u Rwanda kuba bavuga rero ngo kuba bashyira u Rwanda mu majwi ngo ni uko ngo hari abantu bafitiye icyari u Rwanda ni uko hari urubanza rwa Paul Rusesabagina n'ibindi ibyo ntacyo bivuze kuko abatanze ikirego ku ikubitiro hano muri California ntabwo bagendeye ku marangamutima niyo mpamvu rero Vincent Biruta ibyo avuga nta gaciro bifite ku banyarwanda bamwumvise cyangwa babikurikiranye nimubiye agaciro ahubwo mwe mwibaze muti umunsi u Rwanda baruhagurukiye bakarugeza mu butabera abafite imbaraga bakarurega Afurika y'epfo wenda n'urugero nzi ko yabikora ibishatse twebwe ku giti cyacu wenda byaterwa n'imbaraga zo kubona abo bavoka bashyiramo kugira ngo bijye mu nkiko kuba rero avuga ati baratubeshyera ni abatwanga ni abashaka kuduteranya n'abanyarwanda ni abashaka kuduteranya n'abanyamahanga yavuze byinshi ukibaza uti ninde ushaka kubateranya n'abo bantu bose ngiye nzi ko ntawe ushaka kubateranya n'abantu kuko bafatiwe mu cyuho si ubwa mbere bafatiwe mu cyuho si n'ubwa kabiri si n'ubwa nyuma bazakomeza bafatirwa mu cyuho bitewe n'uko bafite imigambi mibisha ku banyarwanda ibyo byumvikane rero ntabwo rero twe tubivuga tuba turimo kugira ngo duhemukire abanyarwanda oya turabwiza ukuri abanyarwanda turababwira imigambi mibisha ya leta y'agatsiko y'ubugizi bwa nabi aba victime barahari Katsiye na Muhanga yaburiye ejo bundi muri Mozambique iperereza rya Forbidden Story ryarabigaragaje na Amnesty International ubuse twavuga yuko wenda tuba dushaka guteranya Mozambique n'u Rwanda oya kuko abarimo gutanga ayo makuru bafite iperereza bakoze kandi bakaba babishimangira simbona n'ukuntu bavuga ngo Amnesty International cyangwa Forbidden Story yaba ifitiye urwango u Rwanda urwo rwango abantu banga u Rwanda sindubona iyo bavuga amabi y'u Rwanda buri gihe cyose reka twumve Ministre Vincent Birutanga mutubabarire ndumva iyo audio itumvikana ko dushaka ubundi buryo tuyikinamo ariko mu gihe iyo duhita araboneka ari Abdul Karimu anyway ndayigukina ariko ndagira ngo ngutangirireho umbwire impamvu u Rwanda rurimo gutaka nyine rwisobanura cyane nuko bifite impact muri diplomasi cyangwa mu banyine n'amahanga bikaba ari ibintu ubundi bidakorwa kuneka ibindi bihugu cyangwa n'abenegihugu hari aho bigera ukaba ukurikirana ukabibazwa Comrade Ali Abdul Karim
Oh, sorry nari kuri mute. Nti urakoze cyane Serge. Serge hari ibintu bino bihugu byacu cyane cyane by'abadikteta bikinisha. Ariko bimwe na bimwe baba babizi baba bagerageza ibyo bindi bakora adventure nkuko basanzwe bazikora. Nkuko abonye bigeze kohereza abasirikare mu ndege bakajya Kitona. Iyo bise Kitona Odesse ya Kitona nyina adventure ya Kitona nta backup bafite nta kibagapfokohereza ibyari babaye bora bizi bakize kuhamana n'imibanire myiza y'abari muri cyo giye bara bakuru bingabona bakuru ba intelligence ari we General Kayumba na Patrick intwari yacu nyakwigendera Patrick Karegeya bakoze uko bashobora bakajyagana na Angola igahosha ikabaha aho banyura kuko bari kubamarira kwa Savimbi n'ubundi bari bari abenshi bari bapfuye. Now izo adventures zabo rero nizo bakoze kuva kera kuharamagara Kinyarwanda banza babyita guharamagara nibwo no gukora ibintu nk'uko ubona abantu bibyihebe n'ukwiheba. Serge ubivuze neza nta gu WhatsApp yari kujya kurega organization nka NSO yiregishinja gukoresha Pegasus kwinjira muri WhatsApp biturutse ku busa. Hari abantu bagomba kuba barakozwe iki barakurikiranwa. Ntago ikinyamakuru nka Financial Times cyafata umwanya wose ipeji bugufi imwe n'igice yose cyandika yuko u Rwanda rwagize uruhare muri bino bintu kitabanje gushaka uko gikora. Iyo cyari kuyibeshyera u Rwanda ruba rwarareze Financial Times. Ariko u Rwanda ntabwo rwareze kuko ruzi yuko ibimenyetso bihari. Icyo ni kimwe. Guardian yabyanditse ejo bundi n'ibindi binyamakuru uko kubyandika. U Rwanda rwakabaye rubirega Libro kwangiza izina ryarwo. Ariko ntabwo babareze. Kuze ruba gihakana ibyo bikwereka yuko mbere na mbere ntaho bishingiye. Ariko ibyo tumenyereye u Rwanda rwica abantu rukihakana u Rwanda rukagira corruption cyangwa se ikiguzi rukihakana u Rwanda rukajya muri Congo rukihakana u Rwanda naho bamufatiye ku mugaragaro arihakana. So ni nka wa mujura uvuga uti bafata bamara gufata bamufashe wenda ateme igitoki cyangwa arimo kwiba inkoko cyangwa ihene bamara kumufata ati ngo nibye bakamuza bagufatiye iki ngo nibye nkawe yakavuza ati bamfashe niba akavuga ngo nibye cyangwa bambeshye ngo nibye baravuga ngo nibye ni ibiro ni bimwe n'ibimbyo by'u Rwanda cyangwa wa wundi bafashe arimo mu mutiba arimo kwiba ibishyimbo akavuga ngo nanyereye ngwamo nibi ngibi Serge ibi ni ibintu abantu badakwiriye gukinisha cyane cyane abantu b'u Rwanda. Njyewe buri gihe kuva namenya ngo kuko tuzi uko u Rwanda rukurikira ibi na Financial Times yagiye kubyandika tubizi ko bakurikira kuko natwe dufite uburyo dufite abatubwira yuko ibintu bagenda bakurikira amatelefoni. Ariko nta waruzi yuko barenga bakagira n'i Buraya bagatangira kugerageza n'abantu b'i Buraya. Uzabigenzure ntago bigeze bagerageza kuri hano UK ntago bigeze bagerageza kuri Amerika. Impamvu ni iyihe Serge? Serge bifite historical context. Mpora mbivuga hano ariko nongere mbisubiremo. Mu 2011 niba wibuka neza mu kwezi kwa karindwi igihe Dr. Emmanuel Ndahiro yari umukuru wa external cyangwa NISS ariko rero twaraga na external Kagame ubwe baramuhamagaye bamuzana hano muri MI5 baramwicaza bamushyiriraho amajwi ya Ndahiro aravuga ngo baramubeshyera baticara avuga ati ibyo ngibyo ni no positioning nk'ibarimo kuvuga ngo ni politiki irimo kubeshya baramwicaza bamushyiraho ayo majwi arabyumva amwiyumva arimo kunegotiatinga ukuntu bajya kwica abantu ba South Africa bamushyiraho amajwi y'abadani munyuza barimo kunegotiatinga ukuntu bajya kwicwa
baramubwira bati uyu mugabo aramukagarutse muri UK tuzamufunga tuzamufata tumufunge ndavuga ndahiro ubwo babaye persona non grata ariko barabyihorera bamuha gasopa Serge Kagame nibwo yageze I Kigali ahita mwirukana yuri indege be atari kuyurira iryo joro baramushutse nabwo yari yanze kuza bamushukaza aje gufata igihembo yiwawe ka igihembo yahawe na ni na NGO ya Ireland bakuretinze nk'igihembo bya bindi yazaga gufata ibihembo bishushanyije baramushukaraza baramwicaza arabyumva abyumvise Kagame yari kugenda the following day araragiye yuriri hano London hano hitwa State Airport urabyumva ageze I Kigali ageze mu Rwanda nibwo Serge yahagurukije umudamu we n'abana bajya gupfukamira President Museveni ngo amuvuganire amwihohota we urabyibuka bahuzwa na mwenda nande amusaba imbabazi amupfukamire byari iki kugira ngo Museveni amuvugire bahoshe mbese ingaruka zari kuba byakurikiraga iki byakurikiraga yuko Scotland Yard ni ntuzano yubahwa cyane n'ubuyobozi bwubaha bari bagiye basa bahamagaye Musonera bahamagara ne mugenzi Jonathan Musonera babasanga iwabo barababwira bati muri hehe muze vuba turabakeneye babasanga iwabo barababwira bati ibyo mukora byose mu bihindure ibanza inzandiko zibonye Serge zo babandikiye bati ntihagiraho mugira kuko bifite ikibimenyetso yuko mu buryo bwiza bwabo bubi leta y'u Rwanda ishaka kubakorera nabi ibi ni ibintu bihari biri written bifite evidence so ubwo ngugo niyo mpamvu wabonye hano bahatinya muri Amerika nakubwira abantu benshi bahaye gasopa bati muri mukuru ugerageje anga karakubaho na Dr. David Him Dr. Charles Kambanda wumvise yakubwiye ko bagerageje kubyinjirira so buho rero barahatinya ariko handi nk'ububirigi ubufaransa muri Afrika ho barahoyogoje nyuma mvo bonye iba wibuka Uganda yirukanye abakozi ba MTN yabirukanye sibirukanire MTN ikora iki yabirukaniraga yuko bajyaga mu matelefone Uganda security forces ziribuka yuko za invadinze server za MTN ni ibintu biri kuri record ibyo bavanye muri abizi niyo mijinya yaje byo biri urimo kubona nibyo wumva urimo Kagame arimo kugenda kanga ati Uganda twarayinetse tuzi ibiki byose biriya niki se Uganda itazi araneka ibiki nibyo ejo bundi mu kiganiro cy'ejo bundi navuze abantu bamwe ntibabyumva muri feedback nabonye baravuze ngo oya mukwiriye kwerekana yuko icyo ari ikibazo gikomeye cyane yes ni ikibazo gikomeye cyane ariko ntacyo kivuze kirakomeye ku Rwanda hari abantu bacu nyine bashobora kubura cyangwa banabuze kubera yuko bari babakurikiye kuri amatelefoni narabivuze tugomba kwitonda tukaguma duhindura amatelefoni kuko uwo turimo uwo duhanganye nawe cyangwa leta dushaka ngo ihinduke kimwe mu gituma dushaka ngo tuhinduke niyo mikorere mibi Serge ibyo ku abusinga yaba amategeko yo mu gihugu ariko none international law ibingiri mu Serge babyita cyber crime kwinjira telefoni z'umuntu udafite utasabye ubasha bwa kote ngo winjiremo uba winjiye privacy y'umuntu ntabwo byemerewe bashobora kubikora mu Rwanda ariko nonzi ko bitemerewe kubera na constitution y'u Rwanda ntibyemerewe yaba bande bashugomba kubisaba bakomba kubisaba koti ikabaha uburenganzira bakabikora bihishe bakabikurikira ariko mu gihe badakoze batyo bashenye amategeko kuko hari privé y'umuntu ahigarukira ariko nagiye kumva wumvise usinge asa nkaho abihakana ariko akavuga ngo kwiba rusesa bagina ngo nibyo babimwumvisha ntabyumva ariko nge nta kindi ntago byantangaza kuko bavuga iki se nibyo binatangiriye nkubwira ntibaravuga ngo baravuga ngo turiba ariko ntago nkaho kuvuga ngo ntago bibye kandi bibye bafatiwe mu cyuho so imenyetso birahari amatelefone amwe yabaye forensically no kuvuga ngo bakoresheje science cyangwa technology
kureba koko iba yaracengewe n'abayacengeye basanga nibyo n'u Rwanda ariko ntabwo ari byo serije byonyine abana babikoramo bari muri president's office kwa Kagame babaje pa bari muri president's office kubera bitubwiye ibyo navuze je mu ntago ari byo navanye hariya nivanye kuba arimo kubikora bavuga bate amafaranga arimo gupfubusa nirimo kwangiza izina ry'igihugu n'abanyarwanda barababaye bazi ko Kagame jo azagenda ari ku Rwanda ruzamera rute serije urabyumva so woni bahakane bajye kuri radio biruta hakane ari ku banyiri kubikora barimo kubikora batabyishimiye barimo barimo batubwira uko birimo gukorwa niba batubwiye amafaranga batanga niba batubwiye yuko n'umusaro wabo ntacyo utanga serije batubwiye yuko bagerageje general Kayumba amatelefone bati ntacyo turafatisha munagutuzi banza ntagutuzi telefone akoresha batwagereje nk'amatelefone arenga rindwi ariko turagize nta kintu turafatisha nabandi rero baba ba Comrade Frank Ntwari baba Dr. Etienne Mutabazi baba Comrade Kennedy Maître Kennedy baba babo bose barabagerageza kwebwe abari muri UK na Amerika nuko amareta yacu bazi yuko nibazagerageza ntabwo ariko tuzabarega amareta yacu niyazabarega aguza nkabiriya bya makoro serije kwebwe gasubimenya ngo byabaye bityo bagomba kuregwa ariko mbere barabigerageje banyuje muri WhatsApp ariko ibyo kugira ngo ba tracking telefone yawe bayinjiremo bagire ibari crime ni nk'umuntu waje kamena inzu yawe uwo ngo agomba kuregwa ari leta rero biba bibaye international cyber crime nibyo ubona America ipfana Russia uburusi urakoze cyane Serge urakoze cyane Comrade Ali ubisobanuye neza kandi bigomba no kumvikana mu matwi y'abanyarwanda ababumva batari ko se wa mugani ukuri kwa bari ukuhe hagati ibyo mutubwira ibyo dusoma nibyo utegetse butubwira epimake audio ndayigaruka mu kanya we nangiye kuyibona aha ni wowe wibaza Vincent Biruti yabwira abari mu gihugu ati barashaka kuduteranya hagati nk'abanyarwanda bati tugira ubwoba tureke kugira icyo dukora twumve ko leta twumvirize ni nawe nawe yemeye ko afite hari umwuka mubi mu gatsiko abantu bari mu gatsiko nabo bo badatekanya bavuga bati burya koko turumvirizwa oya baramwumviriza nubundi arabizi ko bamwumviriza eh nibyo yavuze ati barashaka kuduteranya hagati yacu bwacu nk'abanyarwanda ntitugire icyo dukora gusa tujye muri panic mode tuvanga baratwumviriza ati byo sibyo ati kindi kandi bariye barimo kubikora barashaka kuduteranya hagati yacu n'ibindi bihugu by'abaturanyi cyangwa ibindi bihugu muri rusange epimake aho ngaho bitekereza guhiki kumva ministre w'abanyamahanga anashimangira ati natwe ubwacu barashaka kuduteranya hagati yacu ubwacu kugira ngo tutagire icyo dukora urakoze bwana Serge Vincent Biruta njyewe nshobora guhamya ko iyo Pegasus n'uburyo ikoreshwa uko byagenze bitangira ntabyo yarazi agomba kuba yarabyumviye mu binyamakuru nk'uko natwe twabyumvise kuba kuvuga ngo ni ministre w'ububanyi n'amahanga ari muri kiriya gihugu ntabwo bamushyize muri programu yo kubikora cyangwa yo kuba yari araporte yo kubimenya ngo amenye ko u Rwanda ruri mu kubikoresha we wumvishe icyo yihutiye kuvuga ko ari hagati yabo nk'abanyarwanda ko nabo ubwabo baba bumvirizwa ibyo ubushize ndumva narabigarutseho kumviriza abantu bo mu Rwanda ntabwo bigombera iyo logiciel ihanitse ntabwo bigombera ubwo buhanga bwa Pegasus no kujya muri MTN cyangwa Airtel bakagenda bagacomeka bakumviriza ibyo umuntu avuga gusa ntabwo ari ngombwa kwirwa bohereza izo za Pegasus bagomba gutanga ibihumbi ijana kuri telefoni imwe ibyo babikoresha ku z'amahanga ntabwo babikoresha kujya mu Rwanda ariko urumva we ibisobanuro ari mu kubwira arimo guhumuriza abanyarwanda ko iyo Pegasus rwose abarimo kuyivuga ari abashaka kubateranya hagati yabo kubera ko we ariho yagarukiraga ibyo kuba barumvirije Zuma ibyo kuba bumviriza Mama Mbabazi cyangwa bumviriza abandi bantu mu mahanga we hagomba no kuba ntabyazi rega bwana Serge kumva ngo uri ministre muri kiriya gihugu cyangwa uri premier ministre ntabwo bivuga ko uzi amabanga ya DMI cyangwa
ya service de renseignement zose musingejo kuri CNN aravuga ati bambwiye ko ntayo dufite bambwiye urumva uwo muntu umwe wara bambwiye bikimwe n'undi byo bambwiye kandi ntabwo niburi yavuga ati nyakubahwa ndavuga nyakubahwa kubera ko ari bo bavuga nge ntago Kagame ku bwanje ntaga nyakubahwa kubera ntago ushaka kubanya kubahwa wica abantu ntago ushobora kubanya kubahwa uri umujura uhitwara nk'umuvuyi ntago ushaka kwitwanya kubaho yagombaga kuvuga ati president Kagame yambwiye ko ntayo dufite ariko ngo bambwiye ubwo n'utwana tw'udutekinisiye twatundi ari yakubwiraga tuba muri presidence tubimetriza bohereza kujya kwiga mu Bufaransa muri Amerika no muri zo za Israel Uganda Serge nibo bagaruka bakabikora ariko kubera ko ari abana b'u Rwanda bafite bakuru babo bafite ababyara babo barareba baragenze bazi uko ibihugu bikora bakavuga iti igihugu cyacu kizagarukira kizagira hehe barabizi uko umutungo w'u Rwanda umeze barabizi uburyo ba struggling mu guhemba abakozi ko bagomba gusabiriza kugira ngo bazabone uko bahemba abakozi b'igihugu no n'amafaranga yo Kagame asesagura yose ariko bakibaza bati turajya gutanga amafaranga angana gutya kugira ngo dukurikirane nimero da telefone ya Serge nta kindi turi bugumva ari ukuvuga ati waramukanya amahoro uyu muzi turi buze kujya kuri radita ugasanga he ayo makuru bari buze kuyamarisha ikibwana Serge kandi byo turi buze kuvuga ko iriya ngoma tugomba kuzayihirika tuza tukabivugira kumugaragara kuri radita ugatukabivuga buri munsi na muno w'umwihuriro nyarwanda wari wava kuri radio kumugoroba atavuga ati dushyire hamwe dushakisha ingufu ku buryo buriya butegetsi bumaje kumerera nabi rubanda tuvano tugashyiraho ubuyobozi bukorera abanyarwanda ibyo rero kuba Vincent Biruta avuga ati barashaka kutujyanisha ntago dushaka kubajyanisha kandi ntago dushaka kubateranya n'amahanga basanzwe bararwihaye bararwiyambitse ntago ari twebwe turimo kuza kubateranya ni ubushakashatsi bw'abantu credible bw'ibinyamakuru credible n'abandi bantu bose bizewe ku isi barimo kuvuga bati u Rwanda rurakomeza gukora amahano kubera ko amahano rwayakoze kera dore noneho bageze barimo kumviriza Perezida Zuma barimo kumviriza Perezida Ramaphosa barimo kumviriza abaminisitiri abanabo barimo kumviriza abantu barenga 3,500 bo hanze buri telefone yose batanga akayabo k'amafaranga mu gihe abanyarwanda bashonje mu gihe abanyarwanda badashobora no kubona agapfukamunwa kugira ngo babe bashobora kwirinda coronavirus nk'uko natwe twese tubikora bwana Serge ni ibintu rero biteye ikimwaro byagaragaje uburyo aba baministre abaministre b'umurato ari abo kugira ngo buzuze imyanya ibintu baba baza ari bikeya bamenya ibyo babatuma gusaba ati mwebwe uyu munsi mujye kuvuga ibi ngibi ujyanga ujye kuvuga ibi ngibi uze kujya kuvuga ko kohereza ingabo zacu muri Angola cyangwa muri Mozambique ari ku nyungu z'u Rwanda nkaho ntuza ari teritwari y'u Rwanda turi buze kubigarukaho nibyo ngibyo ariko rero byo kuba bakoresha Pegasus ibyo ni ibintu bigaragarira niyo Kagame bivuga bari mu kumwenyura ati twumvishe ko ihenda ese mwabyumvishe mujya hehe ni nk'uko afatira umujura mu bitoki bati bari bagiye kwiba ibitoki ati nasanze bidakomeye selame mushoze wanyuraga muri urwo rutoki ugiye wasanze bidakomeye atari urwawe bigiye yabwiwe n'iki kihenda donc biragaragara deja narangiza ati we are good in that ati twebwe turi inzobere muri ibyo ngibyo donc nukwigiza nkana nuko babona bafatiwe mu mufuka nk'abajura naho byo kuba babikora barabikora kandi kuba barimo kwisobanura basanze nibyo bindi ngo byumanuraga uzamuraga twicaye wajya kukamanura ugahaguruka babikoze bazi ko ntangaruka bizagira ariko batangiye kubona ko byatangiye kubashyuhana ubwo rero nibahame hamwe umunsi birego byabasatiriye neza neza nibwo bazumva ikibatsi cyabyo urakoze bwana Serge urakoze cyane epimake ikibazo kirakomeye surtout muri diplomasi niyo mpamvu ubona ko ibyo uyu mugabo akomeje kuvuga urabona aradagadwa hari kishi inyuma tutazi ntituzi niba wenda Uganda
hari warning yatanze ntituza abarundi niba cyo bavuze ntituzi niba Congo South Africa ntago tuzi muri diplomasi niba cyo barabagira urwanda ariko wenda tuzabimenya Ministre w'ubanyi n'amahanga n'ubutwererane Dr. Vincent Biruta avuga ko iyi ari isho ya kabiri u Rwanda rushinjwa gukoresha Pegasus gusa ngo babikora muri iki gihe bafite izindi mpamvu zirimo n'izifitanye isano n'urubanza rwa Paul Rusesabagina icyo navuga nasubiramo uko u Rwanda ntabwo rukoresha biyo cyo baravuze n'uko cyo bakamubwira n'icyenda bikira cyo cyiza bwa mbere yarabisobanuye mu gisubiremo Hajyo buri kimwe kitagira ubwego bushinzwe bintu byo gutara makuru zitandukanye navuze ariko buri buryo bwa Pegasus ntabwo ari uburyo inzego zacu zikoresha icyagaragaye rero nuko n'uburyo byavuzwe byasohotse mu binyamakuru wabonaga bishite aho biganisha umunyamakuru wanyohereje ibibazo bwa mbere yavuze kuri iriya Pegasus ariko byakurikiyeho byaganishaga kubibazo biri mu nkiko bya Sesabagina byose bisa n'ibikurura biganisha kwerekana ko ubwo buryo bwakoreshejwe kugira ngo uburenganzira bwo guhungabanywa cyangwa se ibiri mu rukiko nabyo bibe byateshwa agaciro bishingiye ko haba harakoreshejwe buriya buryo kugira ngo hashobora kwera amakuru rero duteranya n'ibihugu duturanye bimwe ndetse n'ibyakure kuri izo mpamvu ubundi kuva tudakoresha kuriya buryo ibindi byose ni ibintu by'ibyo gukura guhatiranya gusa kugira ngo bagire ku ntego guteranya u Rwanda bizava mu rubanza ndetse n'ibidashoboka no hagati y'umunyarwanda kuko mu byo bavugaga baravuga ngo na telefoni z'abayobozi bo mu Rwanda ngo nazo ntwari zikurikiranwa ni ukuvuga twese tuzi twese tubungabane turebe ngo natwe ntabwo twizewe cyangwa se nabo baradukurikira n'ibindi niyo ntego yari iriho ariko bisubiremo kuva tudakoresha buriya buryo ibindi byose bihita bita agaciro kabyo ikiganiro na guverinoma y'u Burundi gusa dushobora kuvuga ko hari intambwe imaze guterwa kandi twizeye ko hari izindi zizakurikira uruzinduko rwa minisitiri w'intebe yagiye mu Burundi ariko umubano na Uganda navuga ko nta kigaragara cyahindutse ariko guverinoma y'u Rwanda yiteguye kugarura umubano mwiza n'abaturanyi bacu bose barimo na Uganda Rwanda stands ready to restore a good relationship with all our neighbors including Uganda Ministre Vincent Biruta ati twitewe garura umubano n'ibihugu by'abaturanyi kandi mu bihugu by'abaturanyi bitatu byose byagaragaye ko banetse abaministre b'ibyo bihugu muri ibyo bihugu bitatu ubwo uwo mubano wawugarura ute Komandante Cedric Ntwari ukurikiye ibyo bakuru bacu batubwiye abakomandi batubwiye ukanuwe umaze kumva na Vincent Biruta ahangaha tugarukwenda gato ku kintu cya muri kesi ya Paul Rusesabagina kesi ya Paul Rusesabagina ni iniki ni unique case kubera ko amahanga yose arayikurikiye yabonye uko leta y'u Rwanda yabyitwayemo Paul Rusesabagina yimwe uburenganzira bwe yimwa ubasha bwo gushaka abavoka yitiyemo bose barabakumiriye sinzi nakurikiye nyine businge kuri CNN nyine yarongera aza kwasebera kuko murabyibuka no kuri Al Jazeera bamubaza uko bumviriza amabanga hagati ya famiye na ikipe ye ntago yabidenayinze hagati y'abacungagereza ndetse n'abo bavuka ibyo ni ibintu kuri Al Jazeera byagaragaye kandi nta utabizi kuba rero bavuga bati mukoresha Pegasus ati bavuga ko dukoresha Pegasus mu rubanza rwa Paul Rusesabagina ahubwo yanabishimangiye nawe kuko niba busingera byiyemereye muri cyagiye kuri Al Jazeera avuga ngo bakontrola ibyinjira muri gereza bagomba gusoma aya mabaruwa bagomba kumvuga ubutumwa n'ibindi ni ikimenyetso kigaragaza ko urubanza rwa Paul Rusesabagina narwo bari bafite inyungu mu kureja Pegasus kugira ngo bakomeze bakurikira umuryango n'ibivugwaho Komandante Cedric sinzi rero icyo wadufasha ngo nawe ukurikije experience yawe cyangwa ibyo bakuru bacu batubwiye kuri ingingo murakoze bwana Serge urukiko rwa Paul Rusesabagina nawe rukurikiye ikigaragaye hanga muranyumba ndavuze nti urubanza urubanza mbabari ikinyarwanda cyanjye nakureye mu mahanga
ikibabaje aho icyo giye nabwira ministre Biruta ese naho ngaho hose bari kuba ngo abantu ngo bavuga ko bumviriza bakoresha Pegasus ngo bafite ishyari ese iyo shyari bafitiye ni ishyari ya nzaramba yica abanyarwanda cyangwa se ya COVID no gufungira abanyarwanda bakicwa n'inzara ese ni ishomaje mwici urubyiruko rutuma urubyiruko nyarwanda rutabona utuzi niyo shyari babafitiye ikintu cya Pegasus yerekana ufite Pegasus yabaye ishusho yerekana politike y'u Rwanda uko imeze yambaje rwose politike y'u Rwanda ubusa kuko ubirebye par exemple urebye ikintu Pegasus yagiye ikumva bakoresheje Pegasus ngo bashobore kumviriza kumviriza telefone y'umukobwa wa Paul Rusesabagina aho ngaho nago bakoze gusara ngo aho ngaho bakoze no gusarura kuko buryo binjiye nago binjiye gusubirije mu bintu bitari ibintu bye biri privé kandi ninjira kuri device yo iri mu Bubiligi no mu kindi gihugu sibyo ubundi biba bimeze rwose nko gutera ikindi gihugu ngo bagiye gufata ibintu by'ahandi kandi atari ibyabo rero byirikana uburyo bwo gukora butari butameze neza cyangwa uburyo gukora akazi ka gisirikare cyangwa ibintu bya intelligence bitameze neza ku buryo buriya noneho ukabona n'ikintu nayo ivuze n'ejo mu kiganiro cya Bwana Edouard Kabagema ubundi hari amoko atandukanye ya intelligence cyangwa se renseignement icyo gice aho ngaho bakoresha ibintu bakwita technical intelligence amoko atandukanye ya technical intelligence naho ibyo ngibyo byo kumviriza ubundi ibihugu nka Israeli ngo babigereho urubyiruko rwabo baba barabohereje mu mashuri bakabakurikiza noneho bakabakurikira noneho nyuma yaho bakazana bafasha gushaka akazi bakabafasha kwandika amakode n'ibiki byose ngo bashobore gukora ibintu ngibyo biteza na ekonomi yabo imbere ariko mu Rwanda nta kintu bakora keretse kwiba ibintu gusarura no gufata ibintu no gukora ibintu ngo bashake kwica abantu ngo Kagame ngo bagume ku butegetsi rero ntabwo ari ikintu gusa cya property crime ahubwo hari n'ibintu ahubwo bya international crime noneho no gushaka no gutuma tugira n'imibano mibi n'abaturanyi bacu bumvishije telefone ya minisitiri w'intebe w'u Burundi bumviza na telefone wahoze ari minisitiri w'intebe w'Ugande ibyo byose byereka leta ifite ikibazo barashaka kuguma ku butegetsi bakoresheje ibintu byo gushaka kugenda kubica abantu bagirira abantu nabi kandi mu kuri iyo batangira bashyiraho politike nziza zifasha abanyarwanda iyo bakora ibintu bimwe byo kubana neza n'ibindi bihugu ntibagiye bagenda ngo bashaka bagerageza kwica abantu bagerageza kugirira abantu nabi ubugubu ntabwo baba bakeneye gukora ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo ntabwo bakeneye kubikora ariko aha ngaha byerekana politike ya FPR nk'uko imeze mu kuri murakoze no urakoze Comrade Cedric ubivuze neza kuko impamvu bakora muri buno buryo nuko nyine batifitiye icyizere ntabwo bifitiye icyizere mu byo bakora ni nayo impamvu David Emberon yabivuze ati umugabo ntaryama ati arara ari ku matelefone arara ashaka raporo arara amenye ashakisha mu kuko byagenze arara amenye abagabo bashwanye n'abagore babo cyangwa urumva ko agomba kumenya buri kantu kose kuko ntabwo aba yizeye uko sisiteme itegeye ni nayo mpamvu rero hanze ari naho agomba gushifting imbaraga nyinshi cyane kugira ngo akoreshe iyo Pegasus wa Mugani ipima cyo bivuze neza ati babiruta aba ntabwo bakeneye gukoreshwa Pegasus kuko babumviriza muri MTN na za Tigo n'andi hose
ibyo bikorerwa hariya muri village urugwiro niho bikorerwa ubundi bakabona barabakubita imboho nyine babaza bati mujyaho ngaho ntakundi ngayo guko biteye kuri ingingo ntabwo bivuze ko twirangije tuzanegaruka mu bindi biye kuko iri mwitangaza makuru izagarukwaho bazakomeza kwisobanura ahubwo reka dute tujyana no kwirindi turacyari muri diplomasi tureme ku kibazo cya Mozambique nongere nshimire twakoze n'ikiganiro ku wa gatatu RBB nayo so itangazo mwibuke ko yoronyarwanda rya so itangazo rugikubita leta y'urwanda kidiployinga ziranga muri Mozambique dushimire rwose abantu batwandikiye bati mujye mugerageza kwihuta cyane mutubwire position yanyu kandi twaranabikoze kuri Zambia naho twaranabigaragaje aho duhagaze kandi abanyarwanda bari muri SADC buri gihe ibibazo byabo biraduhangayikishije kuri Mozambique rero kuvuga ngo kudiployinga ingabo z'u Rwanda muri Mozambique ni inyungu z'u Rwanda hari naho harimo ikibazo murema w'u Rwanda ruri murema naho Mozambique Mozambique cyangwa pardon ibihugu bya SADC Afrika y'Amajyepfo harimo ibihugu byinshi cyane bifite ingabo zifite experience ziruti z'u Rwanda harya RDF cyangwa u Rwanda ruvuga yuko kujya muri Mozambique ari inyungu z'u Rwanda gute ningu z'inyungu z'u Rwanda gute ese ibihugu bituye muri Afrika y'Amajyepfo byo nta nyungu zifite muri Mozambique kubera iki bavuga bati twe turashaka kubintu cyo muri protocole zemewe ariko mwe mukirukanka mumeze nk'abatanguranwa kugira ngo wa mugani ingabo za SADC zasange mwaramaze kwica bo bicanye cyangwa gutwara bicanye banyu by the way ejo rero muri conference de presse umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda yo koza gashya yivugiye ko bamaze kwica ngo abarwanya 14 kandi mwibuke ko batuke ko bamaze kwica abarwanya 30 bakigerayo none abarwanya bamaze kwica baragabanyutse murumva propaganda batubura ko bamaze kwica 30 ku ikubitiro baranabyanditse mu gihe .com bavuga ingabo z'u Rwanda zirimo zirakora akazi rwose zimaze kwica inyeshyamba hafi zirenga 30 ariko ejo mu kiganiro n'itangazamakuru ngo kuva ku munsi wa mbere bagera kugeza ejo kuri ikiganiro ati bamaze kwica abantu 14 niba nibuka harya 30 babishe bate noneho urabona ko ibintu bya propaganda no kuvuga ngo ni inyungu kuri bo no kwifotoza no kuvuga byinshi ni ikintu nakibona ko abanyarwanda bibaje batari ko se aho ari abarwayi murabyutse muti tumaze kwicira abarwanya 30 ni ibintu bigiye kwishimira ejo bati tumaze kwica 14 abandi 15 bagiye he ko mwatuge ko mwabishe none twa tubonye raporo mutanze ko mumaze kwica 14 kuva mu cyagera ni ibintu no byagarutsweho naho ubonde kuri Vincent ati akomeza avuga ati ni inyungu z'u Rwanda kujya muri Mozambique anavuga ati tugomba kugura muri imirwano cyangwa gukora bino bikorwa ku nyungu za Mozambique no ku nyungu za Afrika ati kuko bishobora no kuzagera mu Rwanda bizagera mu Rwanda se gute nuko yivugiye ati hari abantu bari muri iyo mirwano bahoze hano mu Rwanda baciye hano mu Rwanda karakantu nagakunze iyo twavuga tuti u Rwanda ni siege y'ibyihebe ariko ati hari abantu bahoze hano mu Rwanda bari muri iriya mirwano urumva niki ari Abdul Karim nagira ngo nguhereho murebe twagumye tubabwira ariko abanyarwanda bakanguke n'abanyafrika bakanguke muri wodi ushyizeho numvise bavuga ngo barimo kwica bishabanga bafashe imbundizi bareba no kwica n'abanyafrika ubundi hari ikibazo nka kiriya ujya gupacifyinga ugenda ufite gahunda utokagana reka igitsure ariko na pacifying ntabwo ugenda ushaka ngo uje all out war kuko barimo gukora nk'abacyanshuro ariko ingaruka zizabahe ku banyafrika ubwacu mbere na mbere ni ukumenya icyo barwanira ni iki bariya bantu icyo barimo kurwanira ni iki kuki mbese SADC yagiye biguru ntege kutajyayo hagomba kuba hari impamvu ntabwo uruvuga ngo babuze imbaraga na babuze iki ariko hari impamvu kandi ikibazo gishobora kuba kiri politiko nk'uko mwabonye ikibazo kiri politiko cya Central Africa Kagame yagiyeyo akajya akora ibyo yakoze bigahitana umuperezida wa Chad buriya hari undi muntu bizahitana hariya wari n'umuperezida bizahitana muri kariya karere tutitonda gusa ikibazo nyamukuru ni rero icyo nashaka kubabwira Serge hari audio nabonye y'umusaza w'umudokta wa Kenya
arakuze aragaragara n'umugabo ukuze wa Kenya arimo kuvuga ati nkuko mwabonye abaturage bo muri America Red Indians babamazeho igihugu kigategekwa na bera hanyuma Australia nkuko nayo babamazeho kigategekwa nka bera ibihugu bya Asia byo nabyo bari kubigerageza ariko ubushinwa burahaguruka n'Uburusiya buri bugufi ntago byo barabishobora ariko Afrika uko twari twatangiye kwisubiza ubwigenge bwacu murebe ukuntu yagiye arwanya pan-africanism kandi ari ubanza kuvuga ngo aravugira Afrika ariko yarangiza akaba ari ugambanira Afrika biriya bintu rero Kagame bamubonyemo igikoresho cyo kugira ngo bari ujya kwica abanyafurika byatangiye asanga uvuga ngo n'ujya gutwara y'amahoro ariko asanga yabyohewe basanga batari ku umuntu yadukora n'ibindi noneho kuko natwe tumuziho amabi reka tumugurishe rero mu Faransa butumuziho indege twizamu indege kamubaho abandi nabo urabona bino bya harimo gukora byose bazamukoresha ro kugira ngo bakore iki aze abariwe uzaba urutindo rwo kongera abanyafurika tugasubiranamo tukicana murabona yuko abashudika bose politike zabo zagendaga ziba nziza bagana muri kuri demokarasi bigenda bisubira inyuma mwabonye byabaye kuri uriya mugabo ninde waruzi kuri ya mugabo azongera agakora iki azahindura constitution akagumiza amategeko uriya wa Ivory Coast ninde waruzi uriya wa Guinea Konde yuko na yakora biriye nabandi benshi cyane mugende mubirebe ariko bose muri Bene utamwibagiwe ugana absolutely nuwo nguwo nuri yabarimo kuvuga mu Mozambique nawe arashaka guhindura constitution ngo nyuma ya 2024 azagume Serije waje mbende cyaho ali Serije uratwumva yes ya ndabumva nageza akabazo ka technique gwa bukomeje ariko ndabumva okay urakoze twari twakomeje nashango mbasobanure mbereke yuko kiriya kibazo cya Mozambique ni ikibazo dukwiriye gutekereza not nk'abanyarwanda gusa ariko nk'abanyafurika cyangwa abantu bakunda Afurika twari tuzi ngo natwe abanyafurika tugiye kwisanzura cyangwa kubona independence nyayo cyane cyane urubyiruko rwacu ariko kubera abakozi cyangwa se abo bisaba abakomiseri aba agent baba bagashaka buhake ntabwo bishobora kuba murabona ibiri mu kuba Kongo barimo kuyirya ku mugaragaro bayishwaniramo bagira ibiki nkoyo yakabaye itungana ubwo barongera kwica mu duce mbabwiye ku centre vie babwiye abandi promosiyo no gusubira inyuma je harimo music urayumva ya comrade ali mukomeze nda nutubaza twa technique ndimo gukemura wakomeza okay nuko byavugiraga maso ikibazo rero aho kiri nuko nitutitonda abanyafurika nibakanguka nibahaguruka bagashira ubwenge bwa kugi bazasanga abanyarwanda ariko nkozi zibibi amateka y'u Rwanda arimo kwisubiramo niba mwibuka sinzi umuntu namushimire washerenze uko u Rwanda rwanganaga kera twajyaga tubivuga abantu babimenye yuko rwageraga hirya muri za Kongo rwageraga muri za Karagwe zose zageraga ruguru mu Rukiga muri Uganda ariko kubera ubushotoranyi bw'abami bacu ba kera bashotora batera ibindi bihugu bagira ibiki baraza babushyira kangana kadomo iruhande rwako nta muntu wari uhatuye haba ibyo wakwita nka buffer zone yo kugira ngo tubashobore kujya gutera ni kimenyimenyi niyo mpamvu u Rwanda
nta basirikare b'abanyarwanda babagaho bakoreshaga abakongomani nibo babaga abasirikare ba Kongo igihe cy'abakoloni. Ibi rero turimo kunyuramo nitutitonda nibyo bizongera bikaba, kuko ahisi igeze ubu ngubu icyo Kagame arimo kwibeshya n'abantu barimo kumukoresha ba Macron n'abandi bandi bashaka guhaka Afrika, nuko abantu bacisha mukuri cyane cyane urubyiruko rurimo kuva hanze ahangaha udashobora kwemera yuko habamo akarengane. Ndabizi umuntu ashobora kuvuga ngo racism irimo ibiki, ariko bo ntabwo babishaka. Barashaka yuko isi yose izamukira hamwe gushaka kwikubira bikagabanyuka. Byagendaga bigenda neza, ariko haza abantu bamwe barabishuka barimo uko nkeka ba Tony Blair na ba Clinton babisubiza inyuma, ariko biri bugufi guhagarara. Nibihagarara ya New World Order burigiye nababwiraga yongereze igomba guhagarika bino bintu. Rero abanyarwanda rero tugomba gukora uko dushoboye rwa urubyiruko yaba ari abantu bita intore baba ari abasirikare, muri munyarwanda wese agashyira umubwenge akavuga ibi turimo gukora nibyo. Mu gihugu iwacu buri muntu yareke baramukenesheje, nta muntu wishyira kizana, nta muntu uzi uko azaba ejo bizaba bimeze. Bushobora kwira cyangwa bugacya, ari muri gereza, inzu ye bayisenye, umutungo we bawutwaye. Nta muntu ushobora kumenya yuko ejo azaba afite akazi cyangwa azaba atafunzwe atari muri gereza. Ibyo bintu rero byatumye abanyarwanda bagira ubwoba, dusubira kuri bya bintu byo kuba guhakwa ku muntu umwe. Uwo muntu umwe rero arimo kutugurisha, nk'uko abakifu ba kera ba Afurika bagurishaga abasore ba Afurika bakabagurisha kujya gukora slave trade. Slave trade rero kwita gishobotse ubu ngubu, Kagame arimo kugurisha abana b'abanyarwanda kugira ngo bajye gukora indwano z'abagashaka buhake. Gashaka bake nk'abandi ni fomu yo kurwanira iyo totari, ni fomu yo kurwanira za eso, ni fomu yo kurwanira abaperezida abandi bamushaka, ariko nabo abaperezida atari bo barimo kurwanira abaperezida babahatse mu mahanga, babahatse ino hirya nyine bagashaka bake babahatse. Bavuga bati turashaka yuko ari ugumaho umubare wo mugumishaho. Abanyarwanda shaka Serije ibi bintu dutangire kubireba mu buryo bugari, tureke kubireba mu buryo butoya cyane tubirebera hariya. Maze kuvuga ibyo rero kuri ibi rutarimo kuvuga ngo ntago barimo gukora ngo barabikorera u Rwanda, ntago kose barimo kubikorera u Rwanda. Iyo bari kuba bikorera u Rwanda ntago bari gutinya kubibaza parloma ngo ubiganireho, ntago bari gutuma kubibwira abanyarwanda ngo babigire, ntago bari gupfa kohereza abana bitanyuze mu mucyo. Ariko ibi byose Serije bigaragaza indwara u Rwanda rufite, aribyo byatumye duhaguruka tugaharana, aribyo byatumye dushyiraho ziriya ngamba. Ni uko hagomba kuba ubuyobozi cyangwa leta ikurikiza amategeko, ni uko inzego za leta izo bita institutions cyangwa inkingi za leta zose uko ari eshatu zigomba kuba zikora kandi zitwara zikagira iyo checks and balance. Byose bigomba kubaho, iriya constitution ikavugururwa, ububasha bwa perezida bukamuvanaho, ntihazongere kumva ngo perezida ni we watumye abasirikare b'igihugu bitabanje kunyura mu mucyo muri process bikuriye kunyuramo. Ntibizongere kubaho ibintu by'umuperezida gufata akavuga ati nimugende, nta ngaruka bimuteye, ntaki abana b'u Rwanda bajya gupfa, bajya gutera ibindi bihugu tutazi ibyo bihugu umunsi byatusubiza inyuma uko bizagenda, ibintu bigomba guhagarara. Kugira ngo bihagarare rero ntabwo Kagame ariwe wabihagarika, ni uko twe tugomba guhaguruka tukavana hirya leta n'aba babiruta bose barimo kwivugira bakazasobanura kuki bashyigikiraga aya mafuti niba yapfa guceceka. Ariko umuntu uza agashyigikira ikintu akizi yuko ari kibi, azi yuko nta handi ahandi atari ko bikora, ni ibintu Serije tugomba kwamagana. Bano bantu bakazasubira muri cya gitabo twavuze, cya gitabo cy'imbwa. Uyu biruta ntiyarimo kugenda gane yavuze ku bintu bya Pegasus, Serije yiba arimo kubyihakana, we na Businge bazi yuko ari ibintu bibi, ariko barimo kubikora. Icyo bagakoze bakavuze bati mutubabarire, turimo kwiga ngo turebe koko iyo byarakozwe byakozwe n'abandi, ariko ntuze kuvuga ngo
ntago byakozwe cyangwa ngo bambwiye ngo ntago byakozwe kandi barimo kwereka ngo ari ibimenyetso bigaragara ikimenyesha muziko ari bibi niyo muntu no kubyihakana niyo muziko ari bibi urimo kubyihakana kuki mubikora niyo mumaze gufatwa mu cyuho musaba imbabazi wenda ababikoze mu bahane ariko ko ari Kagame wabikoze ntago bashobora kumuhana ariko nawe agomba kuvaho rero kubera iyo skandaba yakoze agomba kuvaho ibi byose bigaragaza yuko icyo turiho impamvu yatumye duhaguruka ikiriho kandi ari impamvu nyayo so Serge ibintu byo gutwara abantu Mozambique biruta kaza kabihakana n'ibya Pegasus akaza akavuga yuko biri mu nyungu z'u Rwanda n'ibya Pegasus ntago biri mu nyungu z'u Rwanda kuko iyo byari kuba biri mu nyungu z'u Rwanda byari kuba mu mucyo paruma yari kuba ibizi barabiganiriyeho mini ba ministers bari kuba bizi barabiganiriyeho habyo bazi icyo ni cyambere icya kabiri arimo kuvuga ngo ababi ngo bavuye baturutse mu Rwanda nibyo twarabivuze umunsi bajya kuzana nk'abari abantu bavanye Libya bari abantu bavanye Libya tuzi Kagame yarabatwaye hehe zira munzi yasabaga kuzivuye Libya imunzi bavuga ngo bavane Israel yazizanaga azishakira izo mbabazi zari mbabazi zabihehe zari mbabazi ziki nabandi bantu barimo gusaba ngo nibaze ngo ariko n'abanyarwanda Serge nitutitonda abanyarwanda nibatitonda wenda bizora urajijukiwe urabizi abanyarwanda nibatitonda kirya gihugu cy'u Rwanda kiza bazagisiba ubwa mbere bakigize gatoya kuko nabivuze giye cyabamba kigera kadomo this time ubwo konyarwanda buzacika urakoze cyane Serge Murakoze cyane kandi mbashimire ko mwakomeje nagize ibazo bya technique ikiza cyazumu rero muhita mukomeza nubwo abenshi bati Pegasus si kwataka nta ndamahoro rwose has nothing to do na Pegasus ndagira ngo dukomeze Anyway ndabona ari amakuru abanyanikira mu kanya ngo Kagame ngo ahaye imbabazi abagore 10 ngo bakuyemo amada urumva ngo mu buryo butemera amategeko ngo byemejwe n'inama y'abaminisitiri kandi ngo inama y'abaminisitiri ngo yemeje nanone irekurwa ry'abantu 4481 anyway ibyo wenda turaza kureba niba aricyo twabivugaho turacyari rero kuri ibyo nibo singe umaje kubyandika kuri Twitter je pense ko ariyo bari mu kuvuga urakoze cyane ubicishamo amaso ndereza kutubwira nubona mu harimo ikintu kiha kinkuru watubwira twatukire kuri inkuru nyine niho nageze ikibazo ka network mva kuri ku murongo ariko murakomeza Businge yanagarutse avuga ati ntago turi hariya mu gucunga inyungu z'abafaransa ntago twagiye gucunga inyungu z'abafaransa kandi aranabeshya bitewe nuko logistique ya ziriya ngabo ntago u Rwanda ruyikora abafaransa n'abakira amafaranga bivuze rero kuba Businge avanga ngo ntago bagiye gucunga imitungo y'abazungu oya ngo bo bagiye kunyunga Serge na president wa Mozambique Nyusi yavuze yuko Mozambique nta kintu izatanga kuri biriya bintu so ikimensha iba ibu Rwanda rutazabitanga Mozambique ntibitange bagashaka bake nibo rimo kubitanga ya icyo ngicyo rwose wenda nina cyo wavugagaho mu gihe navuye kuri nyese nabakurikiye ariko amakuru twabonye wenda wabaye babwiye ko hari abasore babiri babiguye ariko bakabiduhisha b'abanyarwanda muri special force ntago nabivuze Serge sorry iyo ni inkuru twamenye mu kanya mbere ko tuza mu kiganiro kuko bavuga yuko ngo mu basirikare bagiye ngo hakomeretse umwe ariko amakuru dukura ku badukurikira kuri radio itahuka hari wanditse atwandikira ati dore Kagame uko ageze abana babagugwe atwereka ifoto y'abasore babiri ati aba baguye muri bira bitero bimaze iminsi bivugwa ubwo rero ndacyategereje kugira ngo batumenye amakuru umwirondoro wabo waba uri ubuhe kandi nize ko yarimo kubidufashamo ariko yakonfirmiye ko nta kabuza bari muri special force bakaba bashyize kuri za WhatsApp pardon Facebook bashyira amagambo nyine rest in peace ngo bakaba baguye muri Mozambique ariko nk'uko mubizi abantu bapfuye muri babo rya kenshi bigirwa ibanga ni nka bimwe muri za Republika ya Central Africa n'ahandi
nako abaguye muri Congo mujya mubona babaherereza ku mugaragaro cyangwa abicwa mu bindi bitero bajyamo byose bikorwa muri buri buryo epimake sinzi nabavuze kuri inkuru inyungu z'u Rwanda ni izihe kuko ikintu businge Paulo biruta vuga ati bamwe bahozanga nibyo ari yarabikomoje bahoze yari mu Rwanda wa mugani twaravuze tuti aba bantu arimo kuzana ngaha aba bantu aho bazabibyihebe mu karere k'ibiyaga bigari kandi ati tugomba kubakumira tugomba kubarwanya bitaragera mu Rwanda epimake bivuze icyo ngaho kuvuga ati bamwe bahozanga ariko tugomba kubikumira mbere bitaragera mu Rwanda ari yabikomojeho neza avuga ati ibi bintu nitutitona neza nk'urwanda urwanda rushobora kuzazimangatana ibyo bintu abantu ntibabigendere kure ntibagira ngo ni igitekerezo kidashoboka kubera ko ukurikije uko abanyarwanda barimo kwitwara gitweroma nuko abandi bazagenda bavumbura ukuri kandi n'ukuntu batagiye kukuvumbura uburakari buzavamo bushobora kuzafata icyemezo kidasanzwe kandi ni bya bindi ngo wagufashije kumeneza ugufasha gutoragura ibi bihugu byabampatsi bihugu aba bazungu bava mu bihugu byampatsi bihugu by'ibikene ndavuga babakire bakahaka ibihugu by'abakene umunsi byagenze gutyo ntago aribo bazaza gutabara u Rwanda nagira ngo tudaboro ngushimira ikiganiro cyiza wagiranye na Dr. na Uncle David Himbara niko yavuze tujya tumwita Uncle twagize ikibazo gikomeye cyane nk'abanyarwanda kubona buri gihe dutegekwa n'abantu batumva notion ya nation icyari cyo igihugu ni iki dufite buri gihe abategetsi bagiye biyitiranya n'igihugu aho kugira ngo bajyeho ku nyungu z'abanyarwanda bajyeho batekereza bashoka bavuga bati abanyarwanda bazabaho bate inyungu z'igihugu ni izihe buri wese ajya avuga ati nzagumaho nte agahita yitiranya n'igihugu agahita ashyiraho ingamba zose zizatuma aguma kuri ubwo butegetsi kabone niyo byaba ari impfu z'abantu nibyo David Himbara yita ati bose batekereje kijenosideri bose mu mutwe wabo habaga harimo ibintu ibitekerezo byo gukoresha amajenoside kugira ngo bayikoreshe nk'icumu nk'ingabo yo kwikingira kwica abandi kugira ngo ubone kuzimira umuri rw'abandi kugira ngo urwawe rumurike donko niyo filozofiya y'abategetsi bose bategetse u Rwanda ni ukuvuga ko bose biyitiranyije n'u Rwanda akaba ariyo mpamvu igihe cyose bajyaho bahita bashyiraho amategeko abarengera yo kugira impunity yo kugira ubudahanwa ubudahangarwa kudakorwaho ibyo rero akaba ari byo bituma biyitiranya n'igihugu niyo mpamvu Kagame amaje kuba perezida ntago yumvishe ko ari igihugu cyabaye ingarigari ye cyabaye propriete ye kwirwa bibaze rero ngo ayo matungo ye ihene imbwa ze yoroye mu rugo agiye kuzihigisha mu gihuru kiniki ngarabanza kwibaza ngo pariroma ariwe wayishyizeho pariroma ari umutako kwereka ibindi bihugu ko afite pariroma ariko azi neza ko nta kintu imaze n'abo badepite kazi barabizi ko ntacyo bamaze n'abo kujya gufata amafaranga noneho wambwira itegeko baba barigeze batora wambwira aho baba barigeze bahaguruka bakavuga bati ibi bintu ntibikwiye nk'abadepite turabivuze ntabyo abaminisitiri nabo ngo bakubwira ngo bambwiye ko urase urumva businge ibyo yakubwiye cyangwa biruta atari waza akabwira ati bambwiye ko nzahembwa nta nubwo yabaze n'igihe azahemberwa nta duruwa bifitiye ndongo nuko umwe mforoma gusa ni igishushanyo kiraho ntabwo ari institisiyo yari ihamye reka da nibyo bashyiraho kugira ngo berekane gusa naho kuvuga ngo bari kwereka ngo ni inyungu za Kagame kubera ko ari we wihinduye igihugu ayo mafaranga azagenda abafaransa bagatanga kubera ko yagiye kuragira totari n'amafaranga azaza agashyira mu mufuka we agaha ubuvungunyukira abo abasirikare bazashobora kurokoka naho ibyo kuvuga ngo abasirikare uko bari mu kugwa ku rugamba byo bazabiduhisha uko byagenda uko ariko kose ntabwo bazigera babitubwira kubera ko aranga ko hari aba
hari abavuga bati wa mugana abana b'abanyarwanda bagiye kurimbukirayo niyo bazapfa ari igihumbi ntago azabavuga bazarimangatanya nkuko abapfiriye muri Central Africa nabo bavuze cyangwa tureba baguye muri Congo bwana Serije bangana iki kutashobora no kubabarura ko ngira ngo na RDF bwayo nta umubare nyawo muzima agomba ko aho bawanditse cyangwa niba ari n'ibyo banditse yarawunyereje yarawusibye kugira ngo atazagira ibigaragara naho ikibazo rero cyo kuba biruta yavuze ati harimo nabanyuze hamwe bira bintu ni ibintu byo kwitonderwa cyane ibi bintu mwabivuze nange nongera bisubiremo ibintu byo kugenda gafata abantu uruhurirane rw'abantu tutazi uko bameze batutazi umwirondoro wabo ngo bagiye ari impunzi muri Israeli none warabazanye abari impunzi muri Libya arabazanye ntawe tuzi izina ntawe tuzi bose araje bakubitera hamwe agiye kuzana wa mugabo wo muri Mustafa aje ni Mustafa bwana Serge Mustafa ya no ukomoka muri kiriya gihugu muri Mauritania ukomoka muri Mauritania araje barahuye arabacuruye ninze baraba deployinze bati mugenda aha ngaha twebwe tuzaza tuje kuzimya umuriro amfete we yahin nifu ne donko ni yagize umuriro wo kuzajya dahuramo amakara akaterera mu kindi gihugu hirya agakora iterabwoba akajya kurirwanya agaterura akajya agatera iterabwoba muri Congo agaterura agatera iterabwoba mu Bugande ubutawuzumva ari muri Tanzania aho hose kandi abantu ari bubafite nta yinde ntere nimwe afite uretse kujya gukora terorisme n'abariya abantu bo bashobora rega harimo abana harimo ababinyuzemo abavuye muri za Afghanistan bagiye bose bagahungira muri Israeli Israeli ikabirukana bakazanyura muri Libya harimo aba intagondwa z'abayisilamiste bo muri ntuza bo muri Somalia abo bose n'abantu barimo kugenda kusanya urwanda rugiye kubindiriya terorisme umunsi rero bazabivumbura abazungu bakagira isoni bati wa mugana ababantu birwa batere muri ibihugu binibi iki ntago ari igihugu gikwiye no kuzabaho nkuko bagenze Yugoslavia urwanda bakarugabagabanya hagati y'Uburundi na Congo cyangwa bakarugomeka kuri Congo bikaba district ya Congo cyangwa y'Ubugande ibyo abanyarwanda bikarangira bikaba birangira aho ngaho imana tugira iwacu nuko aranise yatangiye none bikaba imaje kuba ubukombe ikaba iri hafi gutanga igisubizo vuba kugira ngo igihugu tukigarurire izina kubera ko cyari riri hafi gusibangana erega nibyo bya bindi nakunze kuvuga nti abambwira ngo Kagame yari aho yavanye u Rwanda hari aho arugejeje ngenda byemera ntabwo njya mbihakana yaruvanye mu manga none arugejeje mu rugobo rwa metero ijana hasi haza aho tudashobora no gutabaza ngo hagira umuntu warwoherereza urwobo rwacukuwe na Bamporiki rwacukuwe nande aha ni urwobo rwacukuwe abantu nk'abo na Bamporiki bafite experience yo gucukura imyobo urumva kandi koko babigaragara yatanga kizita kicwa agatanga agatanga bahata kicwa akabura akanyerezwa akanyerezwa akabura agata urwobo ruturwo n'urwuhe n'uruhe bwana ari uretse ninzo ubwita yavuga yicukuriye uretse ko ibyo ari mu gukorana nabyo nuko icukura urugogo nayo ibyo nashaka kuvuga nashaka gushimangira nuko urwanda rugiye kuzabizingiro ry'abantu b'abateroriste ba internationali akazajya avanamo agaterura karuha mu bindi bihugu none se babwiwe n'iki kabo bantu babaye mu Rwanda bagiye muri Mozambique none baragenda wagira ngo yakoze ibarura ry'abaciye mu Rwanda bakajya muri Mozambique kuko kino kibazo nakomeje kwibaza nti iyo mitwe ya jihadiste yavukiye hariya babwiwe n'iki ko abayirimo bahoze mu Rwanda nukwemera ko aribo abasponsor bayo hubwo bagiye kuba abandi bagenda bagatwika bakibuka nk'abajya kuzimya bwana Serge byagaragaye barimo kwivamo nk'inopfu iyo barimo kuvuga gutyo ngo harimo abanyuze mu Rwanda nibatubwire umubare batubwire amazina batubwire n'ikuntu bagiye n'ukuntu bavuye mu Rwanda bakagerayo byagenze bite baterenengiwe bahawe imyitozo bayihawe nande bayiherewe hehe nibabitubwire ibyo no ni ibintu birimo kugaragarira buri wese ko bafatiwe mu cyuho ya ibyo turaza kubigarukaho ni tujya ku ngingo ya redeta barawenda turebe niba Kagame yaba yasenye
bazariyeri yabitabara wenda byaza kumvikana reka tubaze komode Cedric kuri ingingo bakomereje bayivuzo bihagije sinzi nawe niba aricyo ushimangira kuri ingingo irebana n'intambara ya Mozambique ariko ku ruhare rw'u Rwanda bavuga bati biri mu nyugu zacu ubundi bati mu bamwe mu Rwanda hari yabahoza ngaha babaga muri uru Rwanda ya murakoze bwana Serge ya fita byinshi byo kuvuga kuri iki kibazo mwavuze kare ya ubuhari kintu mwavuze kare buriya ko hari abantu bamwe gore bapfuye none bagira abapfuye baragabanuka ya nyidi byo gibyo rwose sinzi niba ari kagaciro ko muri ya fondi yabo yatumye bongera bakazuka cyangwa niba pasika niba twagize pasika ya kabiri uyu mwaka ako dikona abantu bari kujya bazuka bavandimwe hari ikintu bwana Epimark yavuze ngo notion ya nation nago abantu bayifite ubundi igihugu politique y'igihugu ibishinzwe kwinyungu ziri kenshi ziri economique ziri sociale sibyo zituma igihugu gitera imbere ubundi igihugu kijya mu ntambara cyo kiri kurinda izo nyungu nizo zituma iyo mpamvu igihugu kiba gifite ingabo iyo mpamvu abayoboye igihugu bwana Ali Abdul Karim yababwiye izo nzego legislatif executif ziza hamwe zikavuga ngo tugiye mu ntambara kubera ko biri ngombwa kubera ko tugomba kurinda ibi bintu kubera ko nta kundi twabigenza kubera ko twagerageje diplomasi biranga mu Rwanda rero ikigaragara niko na notion ya nation ko hari notion y'umuntu uwo muntu ibintu byose bakaba bagomba kubikora ngo uwo muntu akomeze abeho neza akomeze ajye muri arsenal abanyarwanda ntacyo bafite yarashaka basobanurire bavandimwe impamvu leta ya Kagome iri kubabeshya kandi ngiye kubereka ko iri kubabeshya hari ikintu bwana Serge yavuze ubwanyuma nandi kumwe namwe mu iki kiganiro yaravuze ngo buriya tugomba kujya tugerageza mu kwereka ibintu kandi bifatika tukereka ni na za example ningero utubyumve neza ndashaka kubaho rero kuko ngiye mfite experience ya gisirikare ngo mbese mbajyane ku ishuri muze tujye ku ishuri tujye mu ishuri rya gisirikare twige ibintu bita counter insurgency operations ni operations za gisirikare leta ifite ingufu ikoresha mu kurwanya inyeshyamba cyane cyane abo bantu b'abateroristi ubundi muri teori ya gisirikare bavuga ko hari za etapu eshatu unyuramo yuri umuntu uri gutegura ugomba gutekereza ko umuntu w'umuofisifosi mu ntambara n'ibindi byo mu buzima ntabwo haba harimo za etapu zigaragara ibintu biba bitandukanye ariko muri teori bavuga ko etapu eshatu kuko niko biba bimeze mu kuri uje kubyumva ariko niba bibabwira muri etapu byumva ku bintu bya gisirikare n'ibintu byumvikana cyane sibyo etapu ya mbere mu kurwanya inyeshyamba ni kuzana umutekano mu baturage bivuga iki bivuga ko ingabo zawe zigomba batwira ngo to find fix and destroy the enemy kire ushaka aho umwanzi ari ukamurwanya ukamutsinda noneho ukabagire ufite control yaho hantu ufite control y'abaturage step ya kabiri ni kubaka inyubako remezo za n'ibindi byo byo gushyiraho inzego za leta niba zitahari cyangwa se kuzi cyangwa gushaka cyangwa niba zihari ukareba ibibazo byaba bihari ngo ushobore kubishakira ibisubizo
vuge niba hari ahantu niba ngo badafite amazi cyangwa amashanyarazi abaturage ubazana ibyo ngibyo bajyahita bituma kuko ubundi inyeshyamba nabo zose zifite amafaranga yo kuzikoresha ko abaturage baba bazishyigikiye niho zivana ubushobozi bwayo bwo gutsindira bwo kurwana no gutsindira rero uzani abaturage bahaye ibyo bakeneye nago inyeshyamba zashobora kurwana na nago zaba zigifite impamvu politiki ubundi intambara yose ifite impamvu politiki muri teori militeri ya cyane abantu umuntu wese w'umuofisiye utagwa wigeze kuri umusirikare yasomye Clausewitz yine out of war ya Clausewitz out of on war rather ya Clausewitz isobanura ko intambara yose ikorwa kubera impamvu ya politiki noneho step ya nyuma mu kurwanya inyeshyamba cyangwa kurwanya abateroriste ibyo ngibyo bya coin operations ni gufata iyo autorité wubatse n'izo nzego n'ibiki byose ukabiha icyo gihugu cyangwa izo nzego z'abasivili abanyarwanda leta ya Kagame n'iki gihe ko mu Rwanda byatunaniye kurwanya COVID abanyarwanda abanyakigali bari kwishwa n'inzara birirwa barira byabaye ngombwa ko abanyarwanda bagenda bakajya bafasha abagenzi babo abaturanyi babo kubera ko leta ntabwo ifite ubushobozi bwo kubafasha iyo leta niyo izashobora gukora coin operation yo gufasha izo nzego za gisivili zo muri Mozambique ko dufite impunzi ziri muri Congo zihamaze zimaze hafi imyaka 30 n'amazi n'amashanyarazi n'amiti izo ngizo ko leta ntacyo yari yabikoraho ko hari abana b'abanyarwanda biga bakabura utuzi ko inzego z'u Rwanda ntacyo zimarira abanyarwanda izo ngizo niyo ngiye gukora step 2 ariko reka tujye kuri step 1 step 1 secure find fix and destroy the enemy ni gute muri territoire ingana nka Mozambique ugiye kohereza abasirikare 1000 akaba ariko byerekana ko babeshya ngo ugiye gusecuringa ahantu utazi abantu bavuga indimi utavuga ntabwo ufite n'ibikoresho ntabwo u Rwanda rufite ubushobozi bwo gufata abasirikare 1000 ngo babavane mu Rwanda babajyane muri Mozambique ntabwo bushoboka kubera iki ko kugenda kurwana nako uri kujya muri vacances ugenda ko kandi babereka bije muri ere Rwanda bafite imbunda yabo gusa ibaze nawe amasasu ukoresha uri kurwana imiti kandi nago amasasu gusa kuko hari n'ibintu bya artillerie n'ibiti byose bivuga amasasu atandukanye cyane yaba ari amavuta yaba ari peteroli yaba ari ibiki nawe wicara ubitekereza nawe uyu ni logistique ikomeye cyane ku buryo nago ari n'igihugu mu Rwanda ashobora kubikora ngo ibigereho rero n'ikindi cyerekana ko hari uwundi muntu uri inyuma yabo washu babavanye i Kigali aho cyangwa aho bari hose mu Rwanda ikabageza muri Mozambique ikindi ntabwo abantu 1000 bashobora kurwana iyo nambara aho ngaho bayitsinde ntabwo bishoboka mujye ku ikarita gusa mu birebe niba abantu 1000 batabishoboye muri Mozambique bagiye guhakora iki turabizi ko aho ngaho iruhande yaho abateroriste ikibabaje abafaransa n'abatutare kandi sinzigeka ko bwana Serge yabivuze sinzi niba ndi kwibeshya ariko nzi ko hari niho hari ibyabindi by'amavuta by'abafaransa ya kompanyi yabo total ihafitiye ahantu abafaransa bafite ubwoba aho ngaho 1000 bashobora kwasekiringa cyane ako kanya gato n'ubugireka abantu 1000 ubuki cyo kwabesha ko kurwana gusekirirwa umujyi biroroshye cyane kora ko it's a three dimensional fight so biroroshye gusekirirwa ariko aho ngaho maybe ni umuhanda sinzi ari ahantu hatuye cyane buri bagiye gusekirirwa aho ngaho bagiye kuvana amafaranga igituma abazungu bakomeza bagashyigikira Kagome ni kubera ko afata abasirikare akabohereza ahantu hose bakeneye ngo
babone amafaranga yabo niho bavana amafaranga ahubwo giri kwerekana ko leta ya Kagome iri mu bibazo biri ku rubiki biti ubwo iki kubera ko kandi bitewe na covid kubera ko yagiyeyo yagiye muri dasandekira muyo ndageyo arajyayo ikibazo kiri mu Rwanda ubu Rwanda ufite ikibazo cy'amafaranga kitoroshye byeri kumbikeka ukurebye kuri bahise biruka bari desperate nakindi buri amafaranga afaransa bagiye kuba bagize imana ubu ngubu banyarwanda n'umwana wanjye bamwoje aho ngaho bamwoheje ngo ajye gupfa rero niyo mpamvu aho ihuriro nyarwanda turwanira abanyarwanda bose turarwanira abanyarwanda turarwanira ko ingabo z'u Rwanda amaraso batagenda ngo bazice mu mahanga ku nyungu z'abandi bantu batazi niba uzajya mu Faransa ubaze niba ubazi n'igihugu cy'u Rwanda ariko bakizi ariko abanyarwanda bagiye kubapfira abantu batotari ingabo z'u Rwanda mwibuke ko mugomba kurinda abanyarwanda utange nawe abanyarwanda birirwa bakubitwa kurinda u Rwanda rikomeza kuyoborwa n'umusazi nka Kagome tugomba rero naho twari twumva ikintu cya nyuma ngiye navuga naho njya mbere mega abazungu uko abanyarwanda nta muzungu watemye umunyarwanda muri 94 ni umunyarwanda wabikoze nta muzungu wicisha abanyarwanda inzara ni umunyarwanda ubikora ngeni wacu Kagome Paul na muzungu wicisha abanyarwanda shomaje ni Paul Kagome abanyarwanda tugomba kumenya notion ya nation ni iki uko bwana epimark yabivuze tukashiraho tukumva ko politique yacu tugomba kuyishiraho ngo iteze abanyarwanda imbere tukeneye igisirikare yego ariko igisirikare kikorera inyungu zanyu abanyarwanda murakoze Urakoze cyane Comrade Cedric ubisobanuye neza gusa ko nakosora kuba bavuze ati bari muri Congo mu mashyamba ya Congo bari yabona ibanya gupfa kuri we bapfa bagashira n'ubundi ntabwo yajya kubaka amashuri hariya cyangwa bahamazi n'ubundi barokotse imyaka myinshi bahiga bica nagaciyemo rero munyemerere iyi ngingo tuyirekere aha ngaha tujye ku ya gatatu Kwa gatatu nabwo tunayitindaho cyane ni kuri kiriya kibazo mwabonye uyu munsi yabaye gutanga abarwanyi ba Red Tabara 19 nge nibaje nari kubundi kuba bamaranye hafi umwaka babamazaga iki pimakiwe ndagira ngo were kuri ingingo niba ari ukubondora ngo basaga neza ngo bari bogusha umusatsi bari bambaye za basketball cyangwa suppresse inkweto zitandukanye n'uko bari bambaye amabote ndibaza ni umwaka wose bamaze leta bafite kwitari yarabahaye igihugu cy'u Burundi igihugu Burundi ko cyagiye cyakabarwanyi nako abapucista bagerageje gukora coup d'etat kugeza n'uyu munsi president Neva yabishimye ariko twizere ko muzaduha bagerageje gukora coup d'etat kandi Kagame ubushize arahakanye muri Jeune Afrique ko atazabatanga ese gutanga bira 19 bisobanuye iki ko tuzi ko leta y'u Rwanda yarashinze Red Tabara ikaba traininga ikaba ibikoresho ikaboreza Burundi ubu bakaba ari no muri Congo bivuze yuko Red Tabara bishatse kuvuga ko nukubwira abantu ndi ko Red Tabara itagikora ku butaka bw'u Rwanda ubyemeye waba wibeshya uriya ni umutego wenda muri politike kwereka u Rwanda bati Red Tabara muvuga ibatera kwituruka mu Rwanda ntayo ni biriya mambo dore dutanze 19 ngaba turababahaye bivuze yuko nta leta bari ku butaka bw'u Rwanda ariko abarundi babyemeye nabo ubwo baba bagwe mu mutego bimwe twita amakoshesho bitewe n'uko nta utabibona nta utanabizi ko Red Tabara ari ya Kagame uzabibaza abanyamurenge bazabivuga neza
igikorwa cyabereye ku mupaka wa Gasenyi Nemba ivyo bihugu bibiri bihana mu karere ka Bugesera ku ruhande rw'u Rwanda n'umuntari ya Kirundo ku ruhande rw'u Burundi muri ico gikorwa cyo guhanahana abagwanyi cabaye kuri uyu wa gatanu u Rwanda rwari ruhagarariwe na Brigadier General Vincent Nyakarundi umuyobozi ashinzwe iperereza mu gisirikare cy'u Rwanda mu gihe u Burundi nabwo bwari bwaserukiwe na Colonel Ernest Musaba atwara iperereza mu gisirikare cy'u Burundi abo bagwanyi 19 b'abarundi bashikanye ku mupaka baboshe amaboko n'amapingu bari bambaye neza impuzu zigizwe n'amapantaro n'amashati biboneka ko zimesuye neza izindi nazo ari nshasha bose bari bambaye udufukamunwa two kwikingira ikiza cy'umugera wa corona bake muri bo bari bafise amasakoshi biboneka ko yuzuye ibintu bigizwe n'impuzu zabo yamara igihe berekanwa mu kwezi kw'icumi umwaka weze w'2020 igisirikare cy'u Rwanda kikavuga ko bafatiwe mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajepfo y'u Rwanda bari bambaye ibikoti birebire n'imipira y'imbeho ico gihe bari bambaye ibirato vy'amazi bizwi nka botine ico bikoze igihe baherezwa bategetsi ba gisirikare cy'u Burundi ku mupaka bose bari bimosheje mu mutwe abandi bafise udushatsi dukeya bambaye ibirato byiza biboneka ko ari bishasha nk'ivyo muri siporo bita souplesse uyu munsi nibemerwe kugira ico bashikirije yamara igihe gisirikare cy'u Rwanda cyavuga ko cabafashe bari biyemereye ko ari bamwe mu bagize umugwi redetabara kandi kubagwanya leta y'u Burundi ijwi ry'Amerika ryarabigarutse ko duha ijambo nkuru nziza Egide yararongoye umugwi wabo n'ubu yarimwo mu basubijwe mu Burundi tumaze mu kwezi kurenga tukwanira utabwo Burundi tukwana n'igisirikare cy'u Burundi hamwe n'abafashaga nabo bayimbanira kure tukiraba mu mugongo wacu turabagira cy'u Burundi ndetse sanze mu mugongo wacu n'ahari ingabo z'u Rwanda tunagomwe kego twakwaniye amashyamba menshi tuzazi tukwana muri ishyamba rya Kabarore ariko tutita tukaba mu ishyamba rya Nkuruta na za Musigati hirya muri Bubanza ingabo z'u Rwanda zashikirije u Burundi abo bagwanyi biciye mu mugwi wajeje kugenzura imipaka mu karere k'ibiyaga binini mécanisme conjoint de vérification élargie de la conférence internationale sur la région des grands lacs utwara uwo mugwi niho yarari cyo kimwe n'icegera cy'umuyobozi mu ishami ry'umuryango mpuzamakungu gitaho abanyagihugu FINUAP mu Burundi Richmond Tshemoko umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yashimye icyo gikorwa ku rubuga rwa Twitter yagize ati mu nama narimo ihuza abakuru b'ibihugu byo mu karere ka Afurika yo hagati Communauté économique des États de l'Afrique centrale nagarutse ku gikorwa cy'iteka cyo gushima cyakozwe n'u Rwanda rwaduhaye abagizi ba 2019 bahekuye abarundi mu buraruko bw'igihugu mu mwaka w'2020 Perezida Ndayishimiye yongeye ati ndateye intego u Rwanda ko guduha n'abashatse gutembagaza ubutegetsi mu mwaka w'2015 bagashyirwa imbere y'ubutungane Colonel Ernest Musaba atwara iperereza mu gisirikare cy'u Burundi yakiriye abo bagwanyi yashimiye u Rwanda nawe nyene yijeje ko bazoshikanwa imbere y'ubutungane yabakiriye bafise n'ibigwanisho vyabo bafatanywe bigizwe n'inkoho ibisasu ntezwa ntoke n'insase z'inkoho nyinshi umuyobozi ajejwe iperereza mu gisirikare cy'u Rwanda Vincent Nyakarundi nawe yashimiye umugwi wa CIRGL wafashije kugira ngo abo bagwanyi bashikirizwe u Burundi yijeje ko u Rwanda ruzobandanya gukorana n'abandi mu guharanira umutekano mu karere k'ibiyaga binini kuri uyu wa kane umushikiranganji w'imigenderanire y'u Rwanda Dr Vincent Biruta yari yatangaje ko u Rwanda rugiye kubandanya guherekana utwigoro twiza two kunagura imigenderanire y'ibihugu byombi the relationship with Burundi has been improving ati imigenderanire n'u Burundi iguma itera imbere ku munsi ku munsi ubuheruka twarungitse intumwa muri icyo gihugu umushikiranganji wa mbere kubafasha guhimbaza isabukuru Anyway, raditavuka murabyumva rero igikorwa cyakozwe uyu munsi ni igikorwa nkuko Vincent Biruta yabiciye kuma yangeje ati muzaya mubona dukoryo hagati yacu n'u Burundi kugira ngo bigaragare ku mubano wacu giye kugenda ugaruka nkeka ko etape ya mbere ni iyi ngiyi ejo kwa kane ati hari ibintu muzajya mubona bizajya biba kugira ngo bishimangire ku mubano wacu giye kujya mu buryo n'u Burundi tubyutse twumva bati dutanze abarwanya 19 baba reditabara Ese bivuze ko leta itagifite base yayo mu Rwanda wabyemera yaba yibeshye abapuciste cyangwa bashatse gukora kudeta bari he
kagama bakomeye epima kireka ngo herebo bino birahagije kugira ngo abarundi batangire bizere iyi inzira ya Rwanda kubabwira ati dore tubahaye n'abantu babarwanya natwe ari mutwemerere mutwizere tufungura imiryango tutangire tubane ibi birahagije epima kugira ngo abarundi babyizere epima cyo uri kuri mute nizere ko abavandimwe bacu b'abarundi bamera nka babanda turambeshya ku nkunda nanjye nkubeshye ko nabyemeye none se koko aha niho bahera we abarundi barabaza bati ni muduhe inka y'ingweba muduhe babapfuciste nibo dushaka noneho kugira ngo umuhe ingweba ukamuha imbeba yasumbirigi niyo yashakaga se koko uramuha abantu 19 na butaza waribo bariya se wabwirwa n'iki niba atari babandi leta y'u Rwanda yajyaga gufata mu nkambi ya mahama bakanga bakirukanka bakabyanga bati ntabwo turi bujye mu gisirikare abenshi barapfuye ariko wasanga ari bari abasigaje bati dere ngaba abarwanyi ba Red Tabara urumva bari kujya gufata umuntu wa Red Tabara wakoze training nyayo ari gender discipline arimo kandi kubera ko barashaka gutembagaza buriya gutegetse nk'uko bashatse kubutembagaza kuva kare niba hari ikintu gishobora kugora gituma Kagame atanabyuha muri buriya buzima bwe gituma Kagame adasinzira ni ubutegetsi bw'u Burundi abarundi babimenye ntabwo azaruhuka atashyizeho umuntu umwumvira ntabwo azaruhuka igihugu atagitegeka nk'uko ategeka Kongo erega niba byemere neza babimenye ko Kagame ni umwirabura ariko azi ko ari umuzungu mu mutwe niwe wahindutse Baudouin niwe wahindutse propriétaire wa Congo yose noneho akaba uko byari Rwanda Burundi ari koloniza z'Ububiligi na Congo ibyo we agomba gusimbura uwo mubiligi byose akabitegeka agategeka Rwanda agategeka Burundi agategeka na Congo Congo yakayigira propriété privée niyo filozofa afite arashaka kugira ngo ajye muri image y'uwo mukolo mu gihe abarundi batari babyemera rero bari mu makosa akomeye cyane bagomba guhanwa Kagame agomba ntago azaruhuka atabatembagaje we nikabigira niba rero bagiye mu mikino yo kumva ibyababeshya niba bagiye mu mikino yo kuvuga ngo ni diplomasi nigeze kumva numva ngo na perezida azajyayo ibyo ntago namubuza ni igihugu cye azajyayo ariko azamenye ko Kagame atatinya no guhanura indege imujyanye kubera ko ibyo iyo yishe umuntu ntacyo wabazwa iyo yishe mu perezida ntacyo bamubaza uwo yakwica ari we wese ntawe ugira icyamubaza ibyo rero abarundi baramutse babyibeshyaho bakavuga ngo mu bantu watangiye bazamenye ko bizaba ari intangiriro yo kurangira kwabo rwose njye ndabivuga ntabishyira inyuma ntagira gute ayo yababwiye neza nabiruta bisubiyemo ko badashobora gutanga ajya cya kigabo cy'amabuno wa mu general niyo mbare ko badashobora gutanga niyo mbare ko badashobora gutanga wa wundi hajya yitwa nde wa Red Tabara sinduhije ko badashobora gutanga wa wundi wari secretary general wa FDD CNDDF Rajabu ko badashobora gutanga abandi bose abakoze iyo kudeta none se ubwo barumva bazashobora kumvikana bate niba bashyira mu nyurabwenge wa mugani wabo umuntu abimye abo ngabo aranabahakaniye ko atazigera batanga kubera ko ari wo le cerveau pense iyo ntuza y'iyo ntuza y'iyo rebellio igomba kuva no ubutegetsi bw'u Burundi ubwo se abahaya abo bana batazi gusoma no kwandika ngo bagire bate ngo bagiye bafite n'ibikapu byuzuye imyenda yabo iyo myenda yabo bahuriye nayo hehe ibyo bikapu bahuriye ko baherutse bari mu kibiri bari muri Nyungwe bari bajyanye n'ibikapu birimo imyenda harimo na za parufe koko kumva yarabatekisinzekayana muri mole barashopinga ngo bamotaga neza wa mugani w'abarundi urumva none nibo babashubije rero aho kubasubiza abo bashaka oya abarundi ntibazihende
abarundi wenda ba ba shobora kuba bari mu kwerekana ko ari uburyo bwo bwa diplomasi ariko nizere ko batabyizera habe na gatoya Kagame ntabwo yaruhuka atavanye iriya ngoma nico kintu kimuraje ihinga kurusha ibindi byose bishobora kuba biri urakoze cyane ukira happy match gatukira aho ngaho wenda nakandi kanuka ugakonekse mu bisobanuro byawe nako wakwibazaho baravuga bati twabafatiye mu ishyamba rya Nyungwe kandi ishyamba rya Nyungwe tuzi ko abaye mudukoryo twinshi abenshi munsi bibaza ishyamba rya Nyungwe biberamo ndetse n'ibivugirwamo ni inshobera mahanga ariko nabivuga ida ni inyeshyamba za Rusesa bagina ida ni inyeshyamba za Rede Tabara harya RDF yo ntifitemo n'inyeshyamba zayo nayo wenda zaba zikora udukoryo twazo nje ndibaza nti ayamo ko izinyeshyamba byitwa ko afatirwa muri Nyungwe aha bahitwa ko ari imitwe itandukanye nanone binera kwibaza byinshi ariko ufite ko babitekereza nawe bwana Pimaki erega ishyamba rya Nyungwe barigize nk'umugezi utembamo nk'umugezi utembamo muri sanse byiri ujya hepfo ujya no haruguru amazi anyuranamo wagira ngo izo nyashyamba zirwa zikiniramo ubute zirazi zimwe zambaye uniforme zinizi wagira ngo ko batubwiye ko bakontrola igihugu cyabo izo nyashyamba zigiramo zirimo gucengana wirwa bacengana ariko wa mugani ndumva na Sankara yigeze kuvuga ati twirwa dukirana nabo basirikari ba Kagame muri Nyungwe none koko ngo basimbuka ibiti bo bakoresha gusimbuka ibiti mu kirere ego none rero ntuza nabo ngabo ngo nibo babafatiye donc wagira ngo hahindutse no ni ibintu byo kugira ngo babeshye ishyamba rya Nyungwe barikoresha icyo bashaka uyu munsi baravuga bati twatewe kugira ngo bagire icyo bageraho ubundi bati twafatiyemo abangaba ubundi bakazengurutse indege hejuru bati twari turi mu guhiga ibi ngibi ni ibintu bidafite aho bishingiye byo kubeshya gusa byo kugira ngo batere ibipindi aba bana ntago bigeze abangaba ntago ari abantu bo muri Rede Tabara n'abana b'impunzi bafashwe muri mu ntuza y'amahema banga kujya kurwana baba training ibyo bazavuga uzaba wumva ibyo bazavuga nibagere i Burundi bagiye kubazwa n'inzego za leta nuko abarundi bagira ibanga ntago bazabivuga ariko baramutse babivuze basanga ari uko nguko byagenze kubera ko byaravuzwe Odebura byibuka neza n'ibiganiro twanyuraga kuri itahuka abantu baratabazaga bavuga bati baje kudufata ku ngufu ni nayo mpamvu babujije impunzi z'abarundi gutaha harimo izagiye zitaha mu minsi yashize mbere ya corona ariko nyuma yabo bageze barabistopinga neza kubera ko abantu bari bamaje kurambirwa kubera ko gatotezo ntabwo bari bazi ko ari byo bibategereje u Rwanda rurimo kubeshya bwana Serije abarundi baritonde niba badashaka guta ibyuma n'intama urakoze cyane Comrade Ali ku kintu kirebana nyine na Rede Tabara tuzi ko Rede Tabara uyu munsi yibajije nk'abaturage ba Kongo cyane cyane abanyamurenge barakubwira bati ntushaka gutandukanya Rede Tabara na Leta ya Kigali ati twicwa na Rede Tabara twicwa n'u Rwanda ati kumva yuko byatandukana n'ibirigoyi umuturage w'umunyamurenge rwose yakubwira ati ndagupinda turatega ngo ibyo nshaka Kigali ikorere Tabara Rede Tabara ariko Kigali bashaka gupfa batandukanye aha ngaho wowe wabyakiriye ute bwana Ali Abdul Karim Serije ku bwanjye nta gishobora kuntangaza kuko ndashaka mbibutse urugero rwanjye nkunda gutanga n'urwe byomba nzi cyane n'urwa Uganda muri buki giye yari mutabazi bamutwara ibyo bavuze by then Manuel Rurai Gasana niwe wari mukuru wa police muri buki ibyo yavuze n'abantu mu Rwanda ibyo bavuze ashize igihe ntago mbyibuka bavuze yuko bona Uganda bakoze amasezerano yo guhinduranya guhererekanya inkozi z'ibibi bavuga yuko hari aba Uganda batanze nabo aba Uganda babahaye abo ngabo
nubwo byaje garagara yuko bo Uganda ntabo yabahaye bo bavanyeho ku mbaraga babashimutse ariko bifasha gukora aba Uganda batanze mbere naho ubwo barimo gushuka Uganda kugira ngo ubone ukuntu bayicengera igihe cy'akayihura nibyo koko hari bakiya batanze ngo nabaganda ngo bari mu migambi yo kushaka urwanda igihugu ariko ntabwo byari byo icyo bashakaga bateretaga ubuganda ngo babwereke ngo twebwe turi abantu beza turi abaturanyi beza ariko bafite umugambi muremure uriho n'ubu ngubu kigumizamo nibiriya rero Serge ntabwo ari abo gusa uribuka Kagame afata nkunda bamufata ngo afite ibibazo na Congo Congo iti mu muduhe abandi batoya niwe murinze niwe murinze ho gatoya mushobora kumubaha mukagenda mukamwica bikatubera ikibazo icyavuyemo ni iki nuko bashyizeho M23 cyangwa M23 yarimo makenga ikabamo nuri yabatwaye irahe uriye wagiye irahe iya titanga muri Amerika uziko bashaka bamuhigaga ngo bamwice ndavuga ntaganda kandi yari umuntu wabo ntabwo byagarukiye aho umuriro watse kuri M23 uziko bababujije banze kujya mu Rwanda bagahungira muri Uganda M23 bafite umujinya w'u Rwanda ariko hari abo M23 bandi u Rwanda rwatwaye bamwe bari za Kibungo na hehe hose iriya mikino rero babarundi bagomba kumenya yuko u Rwanda rushobora kohereza bari abantu wenda na Red Tabara ari advance pate yo kuzajya gukora ishyano mu Burundi kuko bazi yuko abarundi batazabafunga ariko nubwo banabafunga muri iyo gereza bazi yuko bazabona ukuntu batumayo bakajya kuneka so ibi ni imikino n'umwana mutoya uzi ibyo Kagame yavugaga ni uko bamwe mu Barundi bamwise kizigenza ibyo Manase Nshuti yavuze ati ntishobora gutanga abantu baguhungiyeho ibyo Brita nawe yivugiye ntushobora gutanga abantu baguhungiyeho ibyo Kagame nawe yivugiye ntushobora gutanga abantu baguhungiyeho hanyuma se aba babatanze bate Serge ntago tutwa nge ntago nagira inama Abarundi nge inshingano zanjye nizo kugira inama Abanyarwanda ntago ushobora kugira inama Abarundi ushobora kugira inama Abaganda ushobora kugira inama Tanzania n'abaturanyi bacu nge navuga gusa bo bakumva ariko inshingano yanjye niyo kugira inama Abanyarwanda Serge umwanya washize nakubwiye ntitutitonda u Rwanda ibihugu bizamenya amabi yacu bitubaza tuzahanurwa kuri map y'u Rwanda dusibangane nkuko aborigines basibanganye hagasigara bake nkuko red indians basibanganye kabe ikibabaje uko tutazasibanganywa n'abanyamahanga amini n'abagashaka buhake amabi barimo gukoresha leta yacu nuko turimo kwitwara ku banyafurika bagenzi bacu patikirira abaturanyi bacu bamwe tunafite n'isano nabo nubwo ari imyaka myinshi ya kera twarongoranye twashakanye tukatwarahemukiranye ariko byo ntago bitangaje kuko mwatwa abanyarwanda ubwacu twarahemukiranye Serge nicyo kizaba ikibazo cyacu nk'abanyarwanda nkuko muze yabivuze Martin Luther King ati tugume turyana cyangwa dushwana nka idiots tuzamarane nk'ibigoryi we have a choice dufite ibintu byo gutoranya kwebwe wacu nk'abanyarwanda kwemera tuti dufite ikibazo
ikibazo gikomeye uti ikibazo gishingiye ku kigi Serije. Serije abana b'abanyarwanda Kagame yatumye kurwana muri Congo abenshi muri bo aida barafunze nibimuga bimeze nabi nugerageje gukora akantu ngo akore harabigeze gukora ikitwa uzisako sako murayizi biriya kintu bagira cyabana bibimuga babasirikare bamugariye za Congo bamugariye he hose bagerageje kwiyunga ngo babikore umutara Serije uzabikurikirana uzabibaze bino bintu baragiye baravuga bati ubigize ute kandi ari umuntu umwe wari nawe winyera gutabara bavuga kuti dufashe abantu bana yabagira imbabazi baramukurikirawe waje ute kubikora wavuye uti ikigali ukaza kubikora kujye utabanje ukabikorera ikigali undi ati ikigali ariko ntago bameze nabi nk'abahana Sakwe barayikinga nawe byari muzaniye ikibazo ava Nyagatare bamuza no gusubira Nyagatare aguma ikigali uzayikurikirana uzayibaze uzayibona yabo nibimuga byagiye gukorera Kagame izo ntambara za adventure navuze nabangaba nibyo zabakora Serije ntago byantangaza anatwaye nabo ba Red Tabara bamwe akabafata akabaho Burundi ntago byantangaza Kagame niko akora agukoresha nonaha yarangiza akagukora agahinduka umwanda Serije umuntu yambaza ati biraturuka kuki kuko abantu bavuga batari kubyo muvuga mwebwe murabivanaho bimeze bite mbwira ureba abantu babaye bakuru b'ingabo bakuru ba gisirikare bose mu gihe cya FPR tangira kuri kaka umbwire kaka ari hehe byamugendekeye bite vaho kuri General Kayumba Nyamwasa ari hehe byamugendekeye bite bashatse kumba mwipimyemo kumwica icyoro zingahe yaguma mu Rwanda byari kugenda bite Kagame yaravuze ngo yagize umugi ngo iyo nyene yimbwa irancitse nari kwifunga imyaka 65 Kagame yarabivuze akubite umujinya wamwisha arimo kubita imeza ati yumvise ngo yagiye nizo mbaraga urimo kubona yasize ngo bamwice ndavuga ngo bice General Kayumba wera umukuru w'ingabo uwo mukurikiyeho Kayonga ari hehe bamushyizeho inzogera kabarebe nawe mukakagame n'umutunsabira imbabazi ariko nawe bamuzana iyo bashatse uko abonye bamuzanye ngo zareba abana naho ubundi we bamucungiye hariya ibyo bakora umugore iyo bakora baramube urabibona nta buzima afite kandi afite amafaranga menshi yibye za Congo yibye za hehe hose yiba hano hose ariko ntashobora kwinjoyinga ariho atariho abayeho atariho uwo ni umuntu wabaye umukuru w'ingabo abana minisitiri wa defense ya kuri Kayonga mubwiye ko asinye ariho inzogera ya tag electronic tag hari umuntu wayise neza yita ngo ni inzogera uzi ikintu bashyira inzogera ubwo urumva icyo ushaka kuvuga yabahinduye twatunya amaso nyamvumba abyita mayombo nyamvumba aba ni turimo kuvuga ni four star general ari hehe nawe ni inzogera ya kuri ibingira nawe ni four star general ari hehe ni inzogera yakoba yikura ya force we yaragowe rwose baranamurenganya we ni nkurugi baba bayinjije basoye binjije bashoje ariko ya kuri muhiri wabaye mukuru wa air force igihe kinini cyane nawe ni lieutenant colonel ari hehe nawe ni inzogera ya kuri keke Karenzi Karake wibuke baramufunze agereza gucika abamufashe awe yasabye ngo bamufashe ngo yiba yashobora gucika bamushabira uruhushya aho yajya nibo yagambaniye agambanira mu kwica intwari yacu Patrick Karegeya kandi Karegeya ariwo wamufashaga mugira ibiki agira ibiki niwe buriye Karegeya ngo ahunge ariko arangira mugambana namwica Kagame muhembye iki nawe ni inzogera ndacyakubarira Ndahiro wari umukuru wa NICC niwe washatse wakoreye Kagame ngo arushanwa n'abandi kugira ngo arebe ukuntu yakwica bakwica General Kayumba bamurasa ari hehe
ni nzogera nawe sinzogera yambaye nakubarira nakubarira benshi cyane rutatina ari hehe wagiye akajya gusebanya abantu akajya gukora ibiki akandavura kamera n'abagatera bamwe bavuga ngo yuko yateye n'abantu inshinge ariko ibyo ntazi ntago mbihagararaho ariko ibyo mvuga byo nibyo mpagararaho ari hehe Tom by'abagambo warinze Kagame ubuzima bwe bwose ubusore bwe mpaka n'ibiki umutekano akarinda umutekano akampangira ibiki ku mugore we abana n'ibiki byose ataryama agira ibiki akazabanamo n'indwara y'umugongo arangiza akajya no gukora ubutumwa muri Sudan bamuhembye iki ngo mbere na mbere ngo ntago yatera isaruti ibendera arangije ngo yakoze ibiki none ngo yibye telefone niko Kagame ahemba ntago ari abo gusaserije uriya mwana Kalisa Mpenda yagiye mu gukotana afite imyaka 14 kuko yari umwana muto Kagame aramufata yabaga kuri high command nta basirikare bari abakuru bose batari bazi uwo mwana Kalisa Mpenda Kagame ubwo aramufata ati jya kwiga amushyira kwiga ariga yigena hano masters yikoreye hano hano iwacu mpuza Manchester University aje akora mu biro bya Kagame ari umufatira isakoshi ya 100,000 wumva ngo bamuha bitajya bisubirayo bakabyiba nyiramonge akabyitwara na Kagame akabitwara niwe bitwaraga niwe bigiraga bamuhembye iki Dr. Himbara yakwibwiriye umuntu yakubiswe arimo kureba nk'ukubita inzoka arangije arafunzwe ntago byahagije baramukurikira bati naje ntashobora kuvayo aramwishe so serije ni benshi cyane bingeri izo arizo zose ubwo turavuga abasirikare jya mu bacuruzi ujye muri ba minister ujye mu bantu bakoze ibiki byose so banyarwanda twebwe Kagame yaraturiye umunyarwanda uza akavuga ati mwebwe uyu mukora ntago ari byo murabeshya njyewe azaze mubaze yiba hari umuntu ushobora kuba warakoreye Kagame neza kurusha Tom by'abagambo ari hehe yiba umuntu warakoreye neza Kagame kurusha Kayonga Charles Kayonga ari hehe yiba umuntu warakoreye neza Kagame kurusha Ndahiro Manuel Ndahiro bari hehe so iyo ufite umuntu romeze utyo Serge akarya ibibondo bya revolution cyangwa se ibyo avuga ngo ribare abare baretinze bare baretaza kabarya abaguma kumukorera aiza babari ibicucu cyangwa se bafite ikibazo cya psychology gikomeye cyane ntabwo nshaka kubitana ariko ndashaka ngo umuntu wese ubyumva yibaze nibambwire mu kindi gihugu nihe byigeze biba bityo aho usanga umuntu umwe gusa mu bantu bakoze ngo ni ba liberators revolution yose umuntu umwe gusa utya ngo umuntu umwe gusa aba ari we uba ubayeho neza uvuga ibiki ukiri mu mwanya yarimo ukimeze we yiyongeye nuko yameze yarakize yagiye nta kintu afite abandi bose barakenye abandi bose babaye imbwa abandi bose bambaye inzogera ntabwo bishoboka ikibazo kigomba kuba kiri kuri uwo muntu cyangwa se n'abamuri inyuma bamushyigikiye so maze kuvuga ibyo rero twabitangiye mu Rwanda turimo kuwukora mu banyamahanga igikuru nuko abanyarwanda bagomba guhaguruka tukavuga tuti no enough is enough kugira ngo bibe rero Serge twebwe ubwacu tugomba kwitangira tukavuga tuti ibyabaye byarabaye twarakoreshejwe abayobozi bacu bisha muri ayo moko yacu turaryana kwibagirwa yuko n'abandi n'andi moko ari abanyarwanda barangije natwe baraturya kandi muri ibyo byose ukishimira ubwoko uvuga ngo iyi leta ni yacu iwanyu utarimo kurya uriya mutegetsi urimo kugushuka bo barimo kurya iyo bikubise bityo muri 94 byarakubise abandi buriye indege abandi baba bandi bavugaga bari mu mashyamba abaturage bari mu mashyamba n'ubu ngubu nibikubita Kagame azurira indege n'umuryango we bari abari mu Rwanda nibo bizareba icyiza nuko twe twize tutazongera gukora ibyabaye 1994 ibyabaye 1959 ibyabaye 1963 nuko tutazabikora ariko iyo byari kuba bityo ubwo byari kuzamera so tugomba guhindura rero imyumvire y'abanyarwanda bakabona yuko ikibazo gihari
ikibazo gihari mbere na mbere n'imyumvire yacu mibi abayobozi bakiniraho so tugomba ku address imyumvire yacu tukayihindura ariko none ikindi ukemera yuko ubuyobozi bugomba kujyaho bushyizweho n'abaturage tukabucontrolling tukazana ya bottom up ubuyobozi buturuka hasi bujya hejuru atari hejuru buza hasi tukavano kunekana mu nyangira ikavaho ibiki bikavaho buri munyarwanda akagira uburenganzira bungana n'ubwundi hebe umunyarwanda wumva ngo niwe uzi by'igihugu niwe ugomba kunekera igihugu kurusha abandi no maneko zikavaho ya urakoze cyane Serge urakoze Ali yitangiye kuvuga rero sinanda guca mu jambo bitewe nuko iyinje muri ibyo ngibyo by'abantu bambaye inzogera bose iteye n'agahinda ngenda nibaza rundi igihugu kigirwa n'abagabo n'abagore niyo mpamvu nakarugaramo ngo yayambaye Serge aba privé batangiye kuzambara karugarama we nawe karugarama tasis karugarama nawe bamwambitse inzogera nawe nyine yagiye yabaye victime kera nyine niyumve nta kundi ariko iryo jambo inzogera ni ryiza ubuta tuzajya tubyita mayombo amayombo ubwo kubataza inzogera ngo tuba tuvuga ni device abambika abantu mu maguru nyine ku buryo batarenga metero ku buryo babameze urabona kwa kundi cyangwa batarenga umujyi ara bari mu nzu ara batarenga umujyi ara batarenga kare agasozi ni bikomeye cyane ari ndi biraseko ariko biteye agahinda Serge ni birababaje kumva abantu bitwa ngo ni abantu babagabo n'abagore bari baritinze igihugu umugabo araje ati igihugu turagifashe akubisemo nyine izo device ati muri mfungwa zanjye kosoramo gato yaho ngaho Serge liberation mu quoted commas kuko ntago bakire baritinze okay umuntu umwe yarakiboshye ubwo byumvikanye anyway tuzabigaruka ku gatano byo mu gitaha kugira ngo wenda tubihe umwanya uhagije munyemere rero dusoreze ku ingingo irebana n'impunzi hano hanze duhere mu gihugu cya Malawi ntabwo dutindayo cyane twabikomojeho ubutumwa bwacu bwasabaga impunzi kuba maso kugira ngo zirengere aho zibona abazigambanira bazidenonse muri leta begere validers babo muri community yewe natwe batubwira nk'umwero nyarwanda babona ababa gambanira rwose ku buryo bimenyekana kuko gukomeza gutega kanu abantu bagambanirwa bikarangira ariye ntago ari byiza muri Zimbabwe nari umudiplomate wirukanwe nako amazi iminsi yirukanwe inkuru nari kuba kubwira kuva ku wa kabiri ku gatatu ntago byankundiye bitewe n'izindi ngingo twaganiragaho ku baturage bari muri Zimbabwe bo ni celebration barishimye cyane muri iyi minsi ishize nyuma yaho bamenye nyine ko Umutoni Yasumuta wakoraga muri ambasade y'u Rwanda muri Zimbabwe yahambirijwe bati n'ubundi yaraturembeje yari umwe mu bantu batugambanira yari umwe mu bantu bakorana na ambasade ngo mu kugira nabi abanyarwanda ndacyatohoza inkuru nyamukuru usibye ko bavuga bati inkuru nyamukuru n'ubundi ni amakuru aba yarafashwe akaba yarakorewe itohoza ku migambi mibisha yo kugirira nabi impunzi cyangwa abanyarwanda ariko ntabwo mfite detaye mu buhe buryo ariko namwe mwabyumva ubu ni leta iri ya leta igira nabi abanyarwanda iti hari abo bica hari abo baroga hari ababurira irengero n'ibindi kuba rero Asumuta Umutoni yarahambirijwe na Zimbabwe akava kuri ya butaka ariko ntagiye wenyine kuko afite noneho na nyina umubyara nawe agomba gukurikira umukobwa we ndetse na musaza we nawe agomba kumukurikira urumva rero niya feri ireba mu muryango wose ntabwo ari feri ireba gusa Asumuta ahubwo bitwaye n'umuryango wose kuko bijanitse muri bino bikorwa byo kugira nabi impunzi abanjye batwara kera bavuga bati Asumuta n'umukobwa w'umugabo wahoze yitwa Forduari yahoze akora kuri Radio Rwanda nta uri kura Forduari ngo akora kuri Radio Rwanda kugeza muri 1994 baza kuba impunzi bisanze muri Zimbabwe nyine nabo bitewe n'inzira ndende ariko nimwe nkunda kubwira abantu ni ntugakangwa no kumva ngo wawe n'umuntu waciye mu nzira ndende abenshi nabo bakorera Kigali yes ibyo mu byumve rero
ntuzagwe mutego uvuga ngo uyitwagendanye inzira ndende uyitwara abanyana naha genda unyarukire mu biryo urebe intore zose mbona mu biryo nyinshi ndazizi muri Congo nzizi muri Zaire kera cyangwa nzizi muri West Africa mbona bose bona bintore birwa baduhungeta bakoresha mu myigaragambya benshi babaye za Benin babaye za Benin za Togo babaye za Cameroon bitwa ko ari impunzi ariko nibukagama koresha muri Europe mu Faransa mu Bubiligi birirwa bahungeta abanyarwanda asumuta rero nawe yagenze iyo nzira ndende we n'umuryango we afite musaza we nawe ngo ugomba kumukurikira rwose bagomba kugendana hari audio rero ya nyina mama wabo umudamu wa Ford Ware nyine ya Tanzudio asezera ndamumvisha gace gato ku buntu sinyajya mu bintu biri personal nk'ibi ariko yari abantu bagaragaye ko bari fiti inebe abanyarwanda twabumvisha kandi agato kuri audio ntabwo ubundi ndi wikine yose mama Simon wanjye ikomera rwose ndashaka kukubwirira inkuru zacu umukuru yacu arya nyakubwiye kuko ndi muntu narindi muri gahunda urantanze narindi muri gahunda yo kukuvugisha kuko ntabwo nava muri iki gihugu ntakubwiye ntagusezeye n'ubupfura wangizeho n'ubwitonzi bwose n'ubwana bwiza bwose wangizeho rwose ubu ndimo ndakora itunganiriza abanjye nari maze no kubwira Papa Didier ntireka nze mbwire mama Simon kandi nawe nimuhura muzamuganirize mubwire ibyacu neza ariko ni byiza nuko mwibwirira ni uko byagenze twagiye kubona tubona imigarasiyo yikoze mu rugo iraza itwara Sunta n'umudamu w'umusisi wari hano waraje kudusura n'abana na Theo hari ibyangombwa bye kandi atuwe ari aho ari muri orudire rwose ariko baravuga bati kukiri hano kandi uteza mu nkambi bati kuki waje nta gate pass bati naje gusura abashiki banjye na mama mu kwezi kwa gatanu lockdown imeze mbi ubwo nibwo nabwiye kwa Papa Didier nti buri bwa mujyanye we n'uguhita muzana mu nkambi mu mwakire biza gufata isura biza kwihuta ava kuri imigarasiyo birihuta bigira centre police bigira koti ariko mu magambo make umwanzi ntasinzira kuva abana banjye kuva Sumuta yakora kuri ambasade kuva Theo ari yari umwe interprete kuri UN ryahungabanyije abantu abanyarwanda baravuga bati ntidushaka Theo bandika amabaruwa bayajyana kuri UN ngo bamwirukane nuko haziyemo n'ibya corona batari bagikora bati ibyo tuvuze azajya bishyira mushiki we kuri ambasade noneho bazadutura bati mama we nawe ubwo nanjye ngo bari baranciye mu nkambi ngo ninza ngo bazakora sikandari ngo bavuge ko nje kwandika abanyarwanda ngo mbatange ngo nabihindiye abakongomani ngo nabihindiye bose mbega ngo nta burenganzira nari ngifite bwo kuza mu nkambi nuko tubanza kwifata nk'ibintu byoroshye twavugaga nyine abanzi ari abanzi turizi ko abantu batadukunze kubera ibyo hariho n'igihe tuwigeze kuza aje gukorana na imigarasiyo y'Amerika. Anyway, n'ubutumwa uyu mudamu yasigiye inshuti ze nyine azisezeraho ariko kanibaza uti ufite abana babiri umwe akora na HCR arebana n'umwe interprete mu bibazo by'impunzi undi ni umukozi wa ambasade y'u Rwanda wirirwa ahungeta impunzi tekereza nawe uri umubyeyi wowe wahagara kuri iki gipande umwana umwe akora HCR mu bibazo by'impunzi undi akora Leta ya Kigali nawe arahungeta izo mpunzi ubundi wowe uti turarengana tumwanzi ntasinzira ati twaragambaniwe. Anyway, uyu ni mudamu wa Ford Ware ntabwo nkuzi simbazi Imana yo yongereza abacira urubanza ariko simbona wa mugani ukuntu mwatandaraza bigeze aha ngaha wa mugani nkanswe n'abavuga ngo bagenze inzira ndende ntacyo bivuze by'inzira ndende ikingenzi ni ukureba ukuntu n'umwanzi wa mugani ahindura amayeri kubera na Sumuta yarirukanywe ndetse na musaza we Robert nawe akaba agomba kwirukanwa nuko bafite ibimenyetso serivisi de renseignement zabira biyo ntago zihubuka zifite ibimenyetso zabonye zuko mukorera leta y'umwijima muhemukira abantu mugambanira abantu n'ibindi n'ibindi so murabona yuko iyo mufite amakuru mukayaha inzego zigakora itohoza cyangwa iperereza fin de fait ba nyiri gukora ibyo bikorwa baratahurwa nibyo duhora tubwira abantu tuti gutanga amakuru ni byiza
ariko mutabeshye mutazajyamo mu nyangire uyu mudamu yarimo gusezera avuga ati ndagiye nanjye tikimbabaje nuko dutaye ibintu twashatse ntabwo dushobora kubitwara ubu nama varisi gusa tugiye kujyana n'imyenda nayo ibyo twavunikiye aha ngaha byose turabitaye niko bigenda mwahisemo gukorera leta mbi niko bigenze abana bawe ni wabikoragamo sinkuzi we madamu ariko nta wakwirukana abana ngo usige nayo kuko mwese muri bamwe n'ibitoza ryarafashe mwese ko mubikorera hamwe mugomba kujya iwanyu mugasanga kaga kandi arabiteguye yavuze ko ngo babakodesheje inzu nziza rwose ngo n'ibiryo muri firigo byagezemo wariteguye kugenda urumva aravuga n'ukuntu Kigali igiye kubakira ibiryo muri firigo ngo byagezemo rwose asumutari mu Rwanda ariteguye uva oh yahereye kubiryo shenge yavuze ati ibiryo muri firigo biruzuye rwose asumutari ibiryo muri firigo biruzuye Kigali yes badukojeje inzu nziza Kigali ibiryo muri firigo birimo nta kibuze gusa tuvuye kuri ubutaka aho twihushya yazatubwiye uwo mwanzi wari wahubwo anyway so ni audio itari minota 10 wena ndaye nindaye abikubwiye wumva nindaye so ahubwo icyo nashaka kuvuga ngaha rero nashaka kugira ngo tugaruke ku kintu kirebana n'impunzi aho ziri hose n'abagambanira impunzi ntazagira n'abeshya ngo umwanzi ni babandi ngo Kagame ngo bazanye na Kagame ngo babandi no umwanzi ni umuntu wari wese kuko bamugane bavuze ngo umwanzi ninda inda ni nayo mbi ya mbere inagambanira abandi bantu binumvikane naye ibyo vuga ngo aba babaye impunzi ngo babahoze mu nkamba hanaha ibyo ngibyo ntacyo bimaze banyarwanda banyarwandakazi reka mbere kuri murumuna wacu Cedric mu magambo ahinnye wenda ikibazo cy'impunzi abanyarwanda hirya no hino kirahangayikishije twabonye Dani Munyuza muri iyi minsi amaze gusinyana amasezerano yo guhererekanya hagati y'u Rwanda na Malawi ngo guhererekanya abanyabyaha kuri urya munsi hari abacuruzi babiri b'abanyarwanda baraje barabwira ngo ribafunge ngo bagende ubwo wenda niba barageze Kigali simbizi hari n'abandi bizagenda bikorwaho ibyo guhungeta abanyarwanda bizakomeza muri Sadeke nk'uko tubibona ariko ni na byiza ko impunzi zitanga amakuru nk'aya ngaya ku bazigambanira zikaya leta hakiri kare ku buryo na leta yagira icyo ikora nk'urugero nko muri Zimbabwe uko bigenze inama wagira abanyarwanda ni he ko muri Cedric abanyarwanda bwana na ali aravuze neza aravuze ngo umwanzi ninda niyo nayo umwanzi wa Kagome kuko niyo ituma akora amakosa nk'ayo ngayo inama wagira nagirira abanyarwanda muze dukore akazi keza twubake urwa Gasabo twubake igihugu gishya gishinzwe kuri mwebwe biteye isoni kubona igihugu gifata umwanya wayo kiri mu guhiga abanyarwanda ahantu hose bari ku isi yose abandi birirwa bari gukorana na za ambasade zabo n'ibiki byose ngo igihugu cyabo bagiteze imbere umunyarwanda amenya aho ambasade iri akagira ubwoba ahubwo akajya kuba ahantu hari kure yayo kuba turi abantu b'abaprofessionals ariko ukabona leta y'u Rwanda turi kuyihungana ngo dushaka no kumenya n'aho ambasade iri dushaka no kugira icyo tubonana n'abo kuko tuzi ko ari abantu babicanye inda rwose niyo bazi ko bari kuduhiga ntabwo bazadushobora bavandimwe banyarwanda igihe kiraje cyo kora iyo nama nabagirira muze mu ihuriro dore turi kumwe na Bwana Epimake ukora ibintu bya mobilisation turi kumwe n'umuyobozi wacu ari n'umuyobozi wacu Serge turi kumwe utwubake u Rwanda rushyashya rushize uko politike programme politike nshya ya demokarasi muri demokarasi bivuze kumvikana ku bintu byose ariko bivuze ko uburenganzira bwa buri muntu bwubakwa bivuze ko dushobora kubaka igihugu aho buri muntu batamushyiraho ajya mwakise gute ka kantu bagashyira gushyira bwana amayombo ibyo ngibyo iyo nama nabagirira reka turwanire u Rwanda rushya murakoze no urakoze cyane Comrade Cedric Ali Abdulkarim Comrade Ali bifuze iki nyine kuko
ibyo tuvuga twa duteze amatwi n'abanyarwanda benshi cyane cyane abirwa batabaza ku by'umwareko ariko nk'abari muri Sadeke ibirimo kubabaho byarahanuwe na Fesinzi no guhanurwa cyangwa bya kabarebe yarabyanonsha avuga ko bizaba nta kirimo kubareho kidutungura nkatwe iyo tubona ikintu barimo guhungeta bari abanyarwanda muri Sadeke ariko nk'iyo batahuye umwe mu barimo kubagambanira nkeka ko bagira soulagement yo kumva yuko hari n'icyakozwe ariko ntabwo babihagije ukeka bakora iki komoridari Serge urakoze cyane Serge mbere na mbere muri bari abasirikare bagiye hari ya ibari Capo Delgado Mozambique sinzi iwa wabimenye harimo abanyarwanda barimo ambasade irimo kwandikisha ngo bajye kuba translators babo kandi bamwe banza baragiye muzumva harimo n'amazina azabatangaza yiyandikishije ngo ajyeyo kugira burya iminsi cyangwa igihe niwe mucyamanza mwiza cyangwa niwe bavuga igiportugeze ntago ashaka kuzakora intambara rero batazi ururimi bakeneye abainterpreter b'abanyarwanda bo muri Mozambique kandi abenshi bazaba ari impunzi absolutely uye batangiye no kwiyandikisha niba babandi bamwe ba usanga barimo kudutuka batuka ihuriro batuka abayobozi b'ihuriro bagira ibiki igihe kirageze ruko bagaragara ubu mvuba ngaho muzabona ayo mazina yabo uvuzeho iwo muntu ruko interpreting nibyo bakora binyibutse yuko nako twari dukwiriye kavuga ko twari iriyangi ngo twari twivyo tutabivuze yuko abanyarwanda nibame maso Comrade Cedric abivuze neza Serge twebwe abanyarwanda duhora tubivuga buri munsi ariko none kubera uyu nguyu abanyarwanda bakwiye kureba yuko bagomba mbere na mbere kumenya uburenganzira bwabo waba uri impunzi waba utari impunzi igihugu kigwaye ubuhunzi kiba gifite inshingano zo kukurindira umutekano iba zitagishoboye kukurindira kikabwira UHCR bakagutransferinga handi hano cyangwa se UNHCR ikagushyira muri safe house abanyarwanda bagomba gusobanukirwa tukabakava mu bujiji bakamenya ngo ntabwo kuba umunyarwanda ari icyaha ntabwo kuba impunzi ari icyaha ni icyaha iyo uhunze warakoze amabi kuko iyo babimenye nta gihugu cyakwakira niyo kibivumbuye urafungwa cyangwa ukirukanwa ariko mu gihe nta cyaha wakoze mu gihe nta kintu kiburimo gukora muri icyo gihugu wagiyemo ufite uburenganzira bungana n'umwenegihugu ntabwo buba bungana ariko ndavuga ku byerekeye umutekano wawe iyo bakwemeye babemeye ko bagomba guha uwo umutekano nicyo bivuga guha umuntu asylum cyangwa guha umuntu refuge guha umuntu ubuhungiro bavuga ko umwemereye yuko nta kiribuze kumuhungabanya umutekano we icyo ni icya mbere bagomba kwegera amorganization arimo kugerageza kubafasha kuko serije tujye tubivuga bino bihugu byinshi hari abantu baza bakabashuka ngo ni impunzi abo bantu aribo barimo gukorera Kigali bakababwira ngo nimwegere ihuriro nyarwanda nuryegera urabaye umwanzi baragukurikira barakwica nimwegere ihuriro nyarwanda nibo nabo ntaho batandukaniye na FPR ibi bintu abanyarwanda bagomba kugira ubwenge bagatoranya bakamenya ikibi n'icyiza ubwenge Imana yarabuduhaye Serge ni mambo wumvise nsenga ngo muri ibiganiro tugira buri cyumba kino kiganiro Imana imufashe asobanukirwe bimuhe n'ubwenge bwo kugira ngo agire icyo avanamo so aba banyarwanda aho bari mbere na mbere mu kumenya uburenganzira bwabo ariko icya kabiri n'ukwegera aba bashobora kubafasha hagira icyo baba bakabavugira byihuse kuko iyo mwishyize hamwe mukagira bavugira mukaba muri hanini hakomeye hanini cyane ku isi ndabivuga ku isi yose nta muntu n'umushobora kubapfumuriramo
na Kagame nabwo yabishobora adushobora kuko twebwe tubika bya bintu by'amateka yacu Serge ejo wagize ikiganiro ibareje ejo bundi wagize ikiganiro na Professor Charles Kambanda Kambanda azaravuga ngo abasirikare ba FPL bafataga abagore ku ngufu ngo bavuga ngo babahaye insinzi nge ni ngo bwa rugwa mbere mbyumva naje naregenda bikurikirana njya kubaza ibintu nibyo kuko iby'insinzi byo ndabizi nzabakobwa bazaga bakajya ku basirikare urumuna basirikare b'abasirikare batoya bagira ibiki bakambwira bati mwakoze kuturibaretinga turaje kubaye ibintu ntago byabaye mu Rwanda gusa no muri Uganda byarahabaye kandi Kambanda yari ariyo ni professor ariko kubera ibintu by'amaranga mutima no kubera ngo amaraporo aba yanditswe n'abantu nyine baba bafite gushaka ngo ibintu ibu n'umuntu ari mubi ntukabeshye ntabwo wowe wanza nawe rwo bwa mbere umva bakubwira ngo FPL irwana yafasha abasirikare ibyo kwica byo nibindi ndavuga abasirikare ba FPL ikindi baravuga ngo FPL ngo barabicanye ugomba gutandukanya abasirikare ba FPL RPA na FPL nicyo nibyo bintu birakanya abantu ni nkuko wajya kuvuga uti MLND barabicanye ugomba gutandukanya MLND n'intera hamwe nubwo no mu ntera hamwe zimwe bamwe batarabicanye ibi bintu nuance yo ngiyo ntoyi nituma abanyarwanda tugira ibyo bintu nibyo bivamo rero ibintu byo kumva ngo buri muntu wese wa FPL cyangwa umuntu wese wabaye muri FPL n'umuntu mubi ntabwo tugomba kumvikana ni umunyarwanda byanze bikunze muzumvikana muri uru Rwanda tuzarubanamo yabo emerende yabo wiki n'intera hamwe nikora icyaha ikakirangiza yiba koko yarakoze icyaha akajya muri koti bakamucira urubanza rukarangira agomba kugaruka mu gihugu mukarubanamo aba yaramaze gusavinga ntuze service ye koti yamuciriye ibi bintu abanyarwanda tugomba gukura tukava mu bintu byo kuba nk'abana natwe tukaba modern iyo umuntu hanwa kabiri iyo umuntu hanwe rimwe biba bihagije umuntu akaza arahunze arimo guhigwa arashaka kwicwa wowe ukamubona nawe uri impunzi ubahiga n'umwe warenze wowe ukihindura nk'aho umuntu akaza akagushuka ukemera ukajya kugira iki ahubwo ntuteranye ngo uwirimo kungambanira niwe muntu nyabake so abanyarwanda bagomba kwemera tugashyira hamwe ibyatubayeho buri gihe Serge turabivuga amateka yacu yarabaye ndishobora kuyahindura ariko tureke ibintu byo kuzajya tuza tubeshya cyangwa ngo dukoreshe amarangamutima cyangwa dukoreshe raporo zidafite ishingiro niyo mpamvu mu ihuriro dufite ya polisi muri polisi yacu ingingo ya 10 nyivuga buri gihe nongere nyisubiremo ivuga yuko tugomba kuzagira komisiyo iri independent izamenya ukuri kw'ibyabaye ukuri kuri nyako kuri ibintu bifatika hanyuma uko kuri kwarangira hakabaho ubutabera kugira ngo barenganye barenganure na harimo n'abandi barenganye muri gacaca banafunze n'ubu ngubu bafungurwa hari n'abandi bagifunze bamaze imyaka 27 bajya muri 28 bafunze ngo bari alleged cyangwa bari suspects za genocide nabo bafungurwe hari abantu batabwe mu mirongoti batarahamba abantu babo bamwe ari ba minister by the way Serge Butabizi minister ugasanga umuntu ni minister muri leta ya Kagame ariko se wabo mukuru we abavindimwe bari mu murongoti ntashobora no kubunamira kuva muri 1945 na 1946 ibi bintu bigomba guhagarara kugira ngo tubihagarike rero nuko iriya leta igomba kuvaho ariko kugira ngo iveho abanyarwanda tugomba kugira ubwenge twamara kugira ubwo bwenge tugakurikira ukuri kw'ibyabaye ukavuga ibintu uzahagarara wamara kubivuga noneho tugakora ikintu kigerageza gushyira abanyarwanda hamwe bwa bumwe dufite mu kirangantego cyacu ubwo bumwe bwacu nizo mbaraga zacu no tuzavana imbaraga zizaduha amahoro arambye niyo mpamvu Serge buri munyarwanda urimo guhohoterwa yaba na Kigali yaba na leta hatuye yaba na hehe tufite inshingano zo kumuvugira nabivuze nizo nshingano zacu ya mbere nk'ihuriro nyarwanda nk'abayoboke b'ihuriro nyarwanda ni ukuvugira buri munyarwanda uwo ari we wese tudatoranyije ntabwo turi abacamanza igihe nikigera azacibwa urubanza ariko umunyarwanda n'ubu ngubu bagize uhunga kwa Kagame akaza tugomba kumwakira tukamuvuganira igihe cyazagera ababishinzwe bakamucirwa urubanza atari twebwe
abanyarwanda dukuriye gukora tukava muri ibi ngibi umunsi twakuze tukava muri ibi niwo munsi tuzatera imbere nibyo comrade Cedric yise interest z'igihugu kuba patriotic iyo nicyo kintu gikuru cyane nukurengera mugenzi wawe nkuko ushaka ngo nawe bakurengere aba batura aba banyarwanda rero barimo guhohotera tugomba kubarengera ariko bavuyemo bagashaka gukora Kigali irimo guhohotera abanyarwanda tugomba kubagaragaza tukabereka abashinzwe bananirwa tukabanika ku karubanda ariko atari ukugira ngo tubeshyere abantu ari ukugira ngo hari gihamya bifatika bigaragaza tukabigenzura so Serge ibyo mvanye muri ibyo mvana muri bino bintu nuko abanyarwanda tugomba kurenga ibyo maranga umuntu ugavuga ngo uyu muntu twarahunganye ngo ibyo avuga nibyo kandi ari urimo kugambanira Serge nta muntu waba nta muntu wahunze kurusha nduhungire ariko ibyo yakoze ibyo akora murabibona yabaye inkotsa ya Kigali cyangwa uriya Rugira cyangwa se n'abamuri kimwumva ibyo avuga iyo nyina agiye kumubwira birase nyina nuko abari kigori kuza kava muri nyina babivuga iki navuga benshi cyane ibyo bintu rero ntabwo abantu bagomba kumva ngo umuntu wabaye muri emerende wese ni mubi nkuko Kagame ashaka kutwemvisha ariko ari intera hamwe cyangwa ngo ubwo ntago nagiye mu bwoko cyangwa umuntu wabaye muri MFPR wese ngo ni mubi cyangwa wabaye muri RPA wese ngo ni mubi cyangwa wabaye muri XFR wese ni mubi ibyo bintu ntago ari akazi nge ntago ari inshingano zanjye zo kujija abantu inshingano zanjye nizo kubona umuntu duhuje ibitekerezo igitekerezo ni iki ni igitekerezo kijya kiganisha ku bintu bitatu ubumwe bw'abanyarwanda amahoro y'abanyarwanda arambye hanyuma n'ubwisanzure bw'abanyarwanda ibisigaye bindi mu gihe nyacyo hari ubutabera nyabwo ufite ibyo ahamye umuntu yaba nanjye yaba nawe Serge azagenda muhamye tureke koti ikora ibyayo wishinjure cyangwa ugira iki ariko uzaguma uri umwere kugeza baprovize beyond reasonable doubt yuko ari cyo wakoseje nitumenye iyo doctrine tukamenya ibyo bintu bitatu yuko ari zo nshingano zacu nta kindi kiza nta muntu uzatuvogera urakoze cyane Serge urakoze cyane comrade Ali reka dusoreze kwa comrade Epimache ku kibazo cy'impunzi z'abanyarwanda muri SADC nzi ko kibahangayikisha cyane nubwo tuvuga ngo ni inshingano zacu nk'umutwe wa politiki cyangwa nka revolutionary movement guhora tutabariza buri munyarwanda ariko hari n'inshingano z'uko abanyarwanda ubwabaho bari baba bakwiye kwivugira muri SADC barahari benshi bafite n'amikoro bafite amafaranga bafite ubutunzi ari nabwo butera imbara ubwoba Kigali kuba wenda tuvuga tuti asumuta umutoni yirukanwe ni byiza we na musaza we ndetse na famiye yose bari kwirukanwa ni byiza ariko ntabwo bihagije uko babirukana bariya niko badeploying abandi bakomeza baza muri bya bikorwa nyine bya kabarebe wowe uvuga iki kuri bino bikorwa cyane cyane kuri izi munzi ziri muri biriya muri SADC ubona ariko zicariye zumva ko nyine zirakire ifaranga zikumva ko zageze iyo zijya mu gihe Kagame na sisiteme bo bakomeza gukomeza kuzihungita imbere na mbere nagira ngo nshimire impunzi zo muri Zimbabwe uko zabyitwayemo biragaragaza ko hari icyo umuntu yakora mu bushobozi bwe bukeya mu mbaraga ze nkeya muri vulnerability ye igaragara mu kuzahazwa kwinshi mu gihe umuntu agihumeka hari icyo ashobora gukora none se ntibyakunze ubusabo ngaba ntibagiye ku karubanda uwo mugore ntatweretse ko inzira ndende yayisimbuje inda ndende ibiryo biruzuye muri frigo by the way ntacyabaye agiye gutagiye gusanga ibiryo byuzuye muri frigo koko niyo nzira ndende yanyuze umwana umwe akajya muri ambasade kujya kugambanira impunzi nawe yari impunzi ukabishima ngugo ese nta handi yabona akazi uretse aho muri ambasade koko baranyuze urw'amaguru muri Congo bakamanuka zamaruba wenda bashobora kubara ndateze n'indege ariko nabwo ni inzira ndende ibyo rero ni ikigaragaza ko hari icyo umuntu ashobora gukora byaba muri Malawi byaba muri Mozambique byaba South Africa aho barabikora
ku buryo bugaragara rwose sino baba bararimbutse ariko nagira ngo nshishikarize n'abandi kubikora birwaneho birwaneho ahanga Kagame n'uwundi nawe niwe wakunze kubivuga ati burya ati umugabo arakwirukankana akakugeza ku gikuta ukabura ahandi wari igitiri ukagaruka ukamuhindukirana ubuse koko nibambire hari ahandi bazahungira nibamenye ko na hano ubuse nta mugabo waherutse kuvana mu Buholandi bakamutahana ntabo bajya bavana muri za Amerika se isi twayirangije nyamaguru nibaze duhagarare hamwe dufatanye nk'abagabo twivuna umwanzi n'umwe umwanzi ni Kagame na gatsiko ke tuva tumuvane hasigaye abashoboye gukira igitiryo franga bari kigitire muri Mozambique bari kigitire muri Malawi nta uzababuza ahubwo bazabona na support ya za ambassade zazaga kuza kubahiga ahubwo nizo zizabashyigikira zibazanira mabanka avuye Kigali akaza kubateza imbere no kubadafite remoya ahubwo bakanagurizwa kugira ngo ushoboye guhahira ahakorere ibyo biri mu ngingo yacu mu ngingo yacu ya gatanu y'ububanyi na mu ntego yacu ya gatanu y'ububanyi n'amahanga buboneye ububanyi n'amahanga buzajya bwegereza serivisi abanyarwanda bari mu mahanga kugira ngo bakomeze kuhabera abanyarwanda ariko bahahahire babone amashuri yigisha ikinyarwanda abana babo babone za centre culturel z'u Rwanda aho ngaho bakomeze babe abanyarwanda ariko bazajya bagaruka mu Rwanda kubera ko byaragaragaye ko abanyarwanda turi benshi ntago nge kubivuga ngo u Rwanda rwaruziye ariko bazashobora guhahira hanze bazahaguma abashoboye kugaruka mu Rwanda bahaze kandi uko byaje n'uko ariko kose dufite ubumwe bambe dufite amahoro tukagira ubumwe tukagira n'ubwisanzure igihugu niyo cy'abakingana kuri ya na miliyoni na mirongo ine zabamo ese ubundi paringanite ntago ituyemo iranganite ari ubwo ingana na komini imwe y'u Rwanda ariko se nituyemo miliyoni cumi n'eshanu hari imijyi myinshi nk'iyo yose yego ziba zifite n'izindi teritwari impande ntago ngiye kuvuga ngo iba yihagije ngo yonyine nka kapitali ariko ni ukuvuga ko turamutse twize gukora tukiyoruganiza neza tugatekereza ku bundi buryo butameze nk'ubwo abantu batekereza hagiciwe Roma kandi bigomba guhera hasi nk'uko Abuderikarimu yabivuze byonyine imyumvire n'ibanze ihindukire mu baturage imyumvire nihinduka mu baturage bizatuma n'abatuyobora tubahindura tubabwire tuti ntabwo dushobora kuyoborwa nk'inka nk'intama gutya ntabwo dushobora kuzakomeza kuyoborwa n'abantu bimitse indambi bakayishorera bakayishyira imbere bakumva ko igihugu bakitiranya nabo bakumva ko kwagura ibifu byaba aribyo ariyo patriotisme bakumva ko ari bwo gukunda igihugu ibyo rero ntitubanza guhindura iyo myumvire yacu abategetsi bacu nabo bazahinduka abayobozi bacu nabo bazahinduka kuko byagenda uko ariko kose kubera ko umuturage wahasaza abajijutse atemeye kuyoborwa nk'intama atemeye kuyoborwa n'inda umugore wa Frodo wari wa muganarinda ajya arinda avuga ko ibiryo byuzuye frigo agiye gutega indege asanze ibiryo muri frigo byagenze bite can you imagine ni ibintu bigayitse cyane nibingibi naho bitandukanye birumvikana ko iyo bamunoma ministre ari wa wundi baha amafaranga yo kujya kubaka ishuri yose akayashyira kuri konte ye akayagira ye ibitaro bikabura no ibi bintu akuzuza ibyo kurya muri frigo akuzuza ibizo muri amafaranga ya hopitali yose akayanyereza akuzuza ibiryo muri frigo ahasigaye agatelefoni abantu ati byakomeye ati ibintu bimeze neza iwanjye amahoro yahinze no ibi bintu bigomba guhinduka kandi rero kugira ngo ibintu bihinduke neza abantu bagomba gutekereza ntabwo bagomba kwitekerezaho bo ubwabo turimo gusaza turimo kugenda dukura gukura byaranarangiye bambe turimo kugenda dusaza nidutekereze niba uko turi mu kuvuga gutya uko dutekereza gutya uko abantu bahunze bakagera muri ibyo bihugu ubuhungiro noneho bukagera tukabura aho duhungira niko twifuza ko abana bacu bazabaho koko turifuza kumva ko abana bacu bazumva disikuru ya Kabarebe yavuze mu mwaka ushize yashyizwe mu bikorwa bakomeza guhungeterezwa muri ayo mahanga hose oya nidutekereze beyond
our life beyond the ubuzima bwa twebwe twiyibagirwe dutekereza abana bacu nabuzo abazadukomokaho nuruhe rwanda twifuza kubaraga nurwanda ruzabuyoborwa n'umuntu umwe aziringa hasaba aba general bose abambika mayombo nkimbwa zigiye mu muhigo aho abaministre bose bazavuga ati ngewe numvise bambwira ati ngewe ibyo nta nubwo nigeze mbimenya aho umuntu ashobora gukoreshwa ari ministre w'ingabo bakavuga bati ingabo z'u Rwanda zageze muri Kongo ati ibyo ntabyo nzi no ibyo bintu bigomba guhinduka nje nibaza kera nko mu 2100 abana baziga amateka yacu bakamenya ko twabayeho gutyo bazajya bibaza bati se aho bantu bari bameze bati bari bazima byari byagenze bite bati hari habaye genocide bati na genocide ntihagije ahubwo ubwo yari yabaye nibwo barushagaho gukanguka bagaranira uburenganzira bwabo kugira ngo plije mesa never again be never again ariko aho kugira ngo bajye kubebera bamere nk'imbeba cwedeke neza umugabo umwe wari ubigaraguraho aze yice akize uko ashaka ibyo bintu birambabaza iyo numvishe abana bashobora kuzabiduhaka bazabihakana nibabona ibyo babonye za video bumvishe za audio bazavuga bati badada basogokuruza ntago barabagabo nyabagabo bazatugaya pe nimuzere duhaguruke nibura tuzaje gupfa nibyo bintu jibaza ngo bari abajenere bambaye inzogera ngo abagore n'abana babaza ngo papa ibi ni ibyo bambaye oya babwira ngo iki ba madamu koko na nabana babo can you imagine buri abakoresha nuko abana ashobora ntibagire no kwiremba kujya ngo kitaza gusakuza kitaza kuvuga umwana n'umutoya w'imyaka 2 ati ibyo ni biki papa ah no oya ni muze twikore kigabo tuvuge dutekereza ibyo bintu iyo mbitekereje ngiye birushaho kumotiva ndimo kwimagine abo bantu ukuntu bazajya biga amateka bumva umugabo umwe yari gize igitangaza abandi bagabo bose nta numwe ushobora gukopfora aho umuvandimwe ajya kurega undi muvandimwe aho umugore ajya kurega umugabo aho umugabo ajya kureguza umugore aho umwana arega se na nyina aho umutungo wose wiharirwa n'umuntu umwe oya aranise rero ibyo nibyo bintu turimo kuvuga tuti nimuze dushyire hamwe nk'abagabo tuvaneho uriya muntu dushyireho ubuyobozi buhuriweho n'abanyarwanda bose abanyarwanda bose bibonamo batanga amahoro batange bungu bumwe ubwisanzure buboneke maze hasige bubone ng'abanyarwanda barakora njyewe ikintu nemera kandi ntashidikana abanyarwanda n'abakozi abanyarwanda barakanzwe ndabyemera babaye abanyabwoba bagize gute ariko gukora barabizi umunsi twabahaye amahoro tukabashyira hamwe ubumwe bwabo tukabumvisha tukubaka ini nation tukabasobanurira igihugu icyo ari cyo u Rwanda ruzaba u Rwanda nyarwanda tuzarusubiza izina Kagame yarwambuye tuzarusubiza izina n'abandi bayobozi bose b'imbere ba Kagame nabo bagiye barwambura buhoro buhoro none Kagame akaba yaraje gukubitaho umusimari wa nyuma kuri kofini y'u Rwanda akarwica ariko ntago azarwica ngo ruzime turahari Serge urahari Abdelkarim urahari Cedric urahari n'abandi bose dufatanyije barahari kandi twarabyiyemeje byange bikunde babyange babyemere bari abantu tuzabavanaho dushyireho ubuyobozi nyabwo ubwo butuma bwana Serge urakoze cyane epimake ngushimire dushimire comrade Ali dushimire comrade Cedric namwe mwese shuti mwari muteze amatwi radita ukamwadukurikiye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi kwa gatanu mutwihangane kozo bya technique twagize kuba ari blog ikiganiro ntabwo mwabashe kucyumva ariko muraza kukibona mu kanya mujye mu byihangane ibibazo bya technique bivutse nta kundi reka mbifurize kugira weekend nziza aho mwayitangiye mvuga nti muzagira weekend nziza cyangwa mukomeze mugire weekend nziza ufite igitekerezo kivuza kuri kino kiganiro wandikira radita huka tejime.com hari ibibazo bimwe mba nakiriye aha ariko bisaba ko nzagaruka mu bindi biganiro ariko icy'ingenzi ni uko kuganira ni byiza gushaka ibisubizo byanyarwanda ni byiza ariko no gutekereza tuti twakwivana dute muri ubu bucakara dushyizwemo n'uyu mugabo kaga bigomba guhangayikira buri munyarwanda wese
ntabwo ari uvuga ngo nitwebwe twiyemeje kujya muri politike tugomba kubikora nawe umuturage usanzwe ufite inshingano uhabwa n'itegeko nshinga ufite inshingano uhabwa n'uburenganzira bwawe bwo guharanira uburenganzira bwawe ibyo ndumva ihoro nyarwanda irabikora nkuko hari unyandikiye yambwira ati nshimire rwose abatuganije kuri uyu mugoroba ariko mvuga nti tukomeze ubukangurambaga hirya no hino mwakoze cyane mwese Comrade Ali Comrade DP Comrade Cedric nawe mwese mwadukurikiye nawe ubutaha